1 minute. Igitondo cyiza kuri mwe mwese mukunda Radio Flash FM n'ibiganiro bya binyuranye turizera ko meze neza kandi mwaramukanye amahoro y'Imanitse mukaramukana n'imbaraga kugira ngo mukore imirimo inyuranye bateze imbere. Turi kuwa gatatu tariki ni 28 z'ukwezi kwa 12 birumvikana ku minsi 3 yisigaye yonyine kugira ngo turangize umwaka. Ubwo ndizera rero ko muri guhihibikana mukora cyane kugira ngo murebe ko mwawusoza neza yewe mukazandya n'ubunani munezerewe. Reka rero dushimire bagenzi bacu babanje kuri izi mikoro bagezeho gahunda zitandukanye twizera ko zabantu ugiye harimo ikiganiro ikaze mu Nyarwanda ndetse n'amakuru mu Kinyarwanda. Twebwe rero Leonidas ndetse bana Kayiranga FM tuje muri programu Mufana yuzuyemo amakuru y'imikino menshi kandi aryoshye agezweho hano mu Rwanda ndetse we ni buraye no ku mugabane wa Afurika. Byose tukagenda tubinyuranyuramo kugira ngo mumenye ibigezweho. Ikiganiro cy'umunsi rero kirashingira ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Muri Ferwafa hari ukutavuga rumwe hagati y'abanyamuryango no kuvuga amaclebe ndetse yewe n'ubuyobozi bwa committee executive ku bijyanye na liste cyangwa se urutonde rw'abakinnyi kipe ikuriye kwifashisha cyangwa kujyana muri Ferwafa nyuma yaho ubushize bari 33 bitewe nuko Ferwafa yari yongereyeho abayikipe abakinnyi batatu bakava kuri 33 bakava 33 ariko muri iki gihe cyo kongeramo abakinnyi ikaba yaravuze ko bagomba n'umundi gukomeza kuba 33 turaza kubisesengura ku buryo burambuye. Nituva muri ibyo turigaba mu makipe turahera mu ikipe y'ingabo z'igihugu ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club buranyomoza amakuru yavuzwe ku munsi w'ejo ko iri mu biganiro ni w'umutoza Florai Benga kugira ngo abe yaza gusimbura Adil Erade Mohamed. Aba muri APR rero bakavuga ko nta biganiro na bimwe bihari hagati y'ubuyobozi bw'ikipe n'uyu mutoza. Turaza kubisesengura ku buryo burambuye dore ko ari inkuru yari yanditswe n'igihe ku munsi w'ejo. Hanyuma nituva mu ikipe y'ingabo z'igihugu turigaba mu ikipe y'umujyi wa Kigali. Ikipe ya Kigali yo rero ntabwo inyomoza ariko nayo ngo barayibeshyira ko yifuza uwitwa Ismail Moro. Ikipe y'umujyi wa Kigali abakinnyi bayo bakaba bagomba kuzagaruka mu myitozo ku itariki enye ariko kandi ngo barifuza kongeramo umukinnyi umwe gusa bakavuga ko atari Ismail Moro. Tukiri rero mu by'umujyi wa Kigali n'amakipe yawo turigaba mu ikipe ya Kiyovu Sport urugiye kera ruhinyuzwe intwari. Abanyamuryango bayo baje kwemera ko Juvenal agomba kwemererwa ko ikipe ya Kiyovu Sport Association cyangwa se Kiyovu Sport Football Club ijya muri company ya Kiyovu Sport company kagicungwa na Kiyovu Sport company ariko kandi ngo ntago bapfa kubimwemerera gutyo gusa ngo bari ngombwa ko hari inyandiko bari bugirane cyangwa se ibyo bari businyane kugira ngo atazavaho ayangiza ikipe ya Kiyovu Sport akaba yayikoresha icyashatse. Nabo ngo baraza kugobekamo utugingo turengera ikipe ya Kiyovu Sport turaza kubisengura nabyo muri iki kiganiro. Hanyuma kandi turaza kwigaba mu ikipe ya Rayon Sport bo bafite inkuru nziza kuri uyu munsi ngo bagomba kwambara amakoti bakwambara amakostimu abagore bakakubitamo ibitenge reka sinakubwira bagakenyera bakajya kwakira umukinnyi wahoze ayikinira yitwa Ruvumbu Eritien Nzinga uza kuza nimugoroba. Turaza nabyo rero kubisesengura ndetse n'ibindi bivugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Ubwo turavuga kuyabagaba ariko niyabagore yarayikoze umurimo hariya mu Nzove yagiye yihererana ikipe y'iwacu Nyagatare. Nyabuneka abagore b'Inyagatare muramenye ntimuzagaruke ku kibuga cy'Inzove kuko ibitego 16 mwahatsindiwe n'agahuma munwa. Turaza kugaruka nabyo ku buryo burambuye. Turaza no kwigaba mu ikipe y'Irusizi n'ikipe ya Espoir igomba gusubukura imyitozo ku itariki 3 ni ukuvuga ni kuwa kabiri w'icyumweru gitaha ariko kandi ngo basubukura bagira bagomba kuzaba bari kumwe n'umutoza mushya. Haravugwa cyane Ndayiragije Tsiane bakomeje kumwinyinga ngo sese amasezerano mu ikipe ya Bugesera yigirira Urusizi ngo niho bazamuha menshi. Turaza kubigarukaho. Hanyuma ku mugabane wa Afurika turaza kwigaba yo tureba amakuru havugwa ku mugabane w'Uburayi n'imikino ya shampiyona mu gihugu cy'Ubwongereza yarayibaye. Ikipe ya Chelsea ikabukira ikipe ya Monmouth ibitego biri ku busa ariko na Manchester United nayo yitwaye neza imbere ya Nottingham Forest. Kuri uyu munsi ikipe ya Leeds iri kumwe na Manchester City ni imikino tuza kugenda tugaruka ku buryo burambuye. Mu Faransa nabo barigaba mu kibuga turaza kureba umukino uza guhuza ikipe ya Paris Saint-Germain iraza kuba yakiriye Strasbourg ariko kandi haraza kuba n'indi mikino nayo tugenda tugarukaho ku buryo burambuye. Hanyuma turaza no kwigaba mu matransferi. Mu matransferi baratubwira iki? Baratubwira ko ikipe ya mutoza Erik ten Hag yamaze kwemeza ko byanze kunze nubwo babuze Cody Gakpo ariko ngo ntibizabuze ko muri uku kwa mbere ugomba gushakisha umwataka. Ese ninde? Ibyo nabyo uraza kubyumva. Muri Arsenal bari kumwenyura bavuga bati Gabriel Jesus nubwo yavunitse ariko bitewe n'imyitozo ari gukora bitewe n'ibyo apostinze biratwereka ko azagaruka vuba. Yerekanye amafoto ari muri gym yerekana ko rwose agaruka vuba byanze bikunze nubwo igihe kitatangajwe. Everton nayo iravuga iti natwe tugomba kwigaba tukareba abakinnyi twongeramo ariko kandi bakaba bafite n'ubwoba ko
bazatakaza uwitwa Jordan Pickford, uyu ni umunyezamu wayo, amakipe nka Manchester United na Chelsea ziramushaka. Nisi irarangisha uzayibonera Aaron Ramsey aho ari azagende ayibwire, umenye hari yazana muha n'amafaranga, kuko ngo kuva yava mu gikombe cy'isi ntiyari yavugana n'umutoza, yewe ntiyari yana reporting mu myitozo, nyamara kandi ngo baramukeneye. Ibi nabyo turaza kugenda tubigarukaho. Arsenal na uwitwa Miguel Modric bigeze he, wa munya Ukraine, Real Madrid na Alfonso Davies bigeze hehe, hanyuma turaza no kureba uwitwa Jorginho nawe uri kwifuzwa cyane n'amakipe anyuranye, hanyuma tuze no kwikaba muri za transfer zaho ngaho ku muri za Mutaliyani, hari amakipe agenda ashaka abakinnyi. Hanyuma muri tennis na uwitwa Novak Djokovic, murabizi ko atakinye Australian Open y'umwaka ushize bitewe nuko yanze kuba mukabukira urukingo rwa COVID-19, ariko noneho ngo ubu ngo bagiye kuyikina, turaza nabyo kwigarukaho. Ubwo namwe muraza kwigaba munagame ibitekerezo byinshi cyane munyuze kuri YouTube channel yacu Flash TV Rwanda, kuko Filipo yabukereye kandi yakamejeje. Ubwo rero muze kubitunagamo, ariko n'izindi nzira mushobora kwifashisha mu katunagamo ibitekerezo, nabwo mwiyandayandi rwose mu byohereze turaza kubyakira. Turi kumwe n'abafatanya ibikorwa banyuranye, amajyana ya Santangawizi na amajyana meza cyane y'umwimerere akozwe mu bimera, harimo umucyacyayi tangozi ndetse n'umwenya, amajyana akoreshwa mu cyayi cy'amata n'icyayi cya mukaru, amajyana adatera ikibazo mu rwayi w'igifu, umuntu ufite agakora n'umunaniro byamuzonze amajyana aramuyamba, agura amafaranga 50 kandi akaboneka hose mu gihugu mu butike no mu supermarket. Ariko kandi uko kacyayi ntugafate konyine, ugafatishe snacks za Didos, nazo ni nziza cyane, zifite uburyo ntagereranywa, zikagira intungamubiri nyinshi. Izi snacks kandi zirahendutse, zigura amafaranga 200, umuntu uziguza ashobora gutomboramo n'izindi muri promotion ya Itandi Win, cyangwa se agatombora amafaranga anyuranye ibikoresho ba radio ama televiziyo yagiye mu nyamukuru cyo ni miliyoni. Murabyibuka ko ya mashuri muri gihembwe cya kabiri kigiye gutangira, watomboramo Minerval ukazaba ukemura ibibazo byawe. Ikindi kandi kugira no kumucuruza icuruza nawe zimwungura, kuko bezera ngo bitatatana kavanamo ibihumbi 10, ushobora kwituramo izo ushaka, zikozwe mu nyanya rwase na gake, zikozwe mu nyama z'inka, zikozwe mu nyama z'inkoko. Iyi bonani ugatanga kado kubawe, ibyo nabyo byakuyamba. Zero bari kose mu gihe mu butike no mu supermarket ntibabahende. Reka rero tugaruke mu kanya, tubanze dutumikira abadutumye, hanyuma tuze dusasanura ayo makuru yose ku buryo burambuye. Babyeyi, nta mpamvu yo kwitwaza kwa 12. Nizera ko amakuru y'imikino twabateguriye yose ari bubanogere, kandi mukaba mwiteguye kuyumva muri benshi mu bice bitandukanye by'igihugu muherereyemo. FM Kayiranga, waramutse neza. Waramutse neza sogoko. Amahoro arahinda mu mutima wawe cyane, itati isigaye urabona uyihereye umwaka ukamara usoza nta kintu kizero gifite. Biragoye ariko ndayisundura pe. Ni ikize ki ndabona Filipo ari wa mugani wa Tito se birantega irimo ni iyi none se ko nta muntu upfa iminota 2 ni sogonde.
None se hari ikintu humba kiku aya nanakimwe hari ikintu humba kikuniga hari ibintu bikujwigiriza ukavuga kuti aho bukera biraniga bimpeze umwuka nta nakimwe uru rutare ndo rutare ndi ruti ndi rutambe rwose uri ruti rutikura oya igikaka okay nanje meze neza neza na aka nta kibazo nakimwe mfite ngiyeho ndayirangiza nuko bitashoboka ngo hongerweho n'iyindi nayo nayi kurugushura rwose n'izindamaga n'imyaka maze yose uyirangiza 2022 niyo ikunana kada urangize ubwo twizere ko nabandi aho badukurikiye baherereye bameze neza hari abadukurikira kuri YouTube channel Flash TV Rwanda ndabona binkwakoze rwose bamaze kutwohereza ubutumwa na Filipo yamaze kubuterekaho hari abadukurikira banyuze kuri website yacu www.flash.rw hari n'abadukurikira banyuze kuri TuneIn ndetse no ku mirongo yacu yose ya FM nk'abari mutete mu karere ka Gicumbi abo mbanzi ko badukurikiye abari rutete mu karere ka Nyanza mbanzi ko badukurikiye nabari mwimana mushira rungu muri ako karere ka Nyanza nabo bakaba badukurikiye rwose kandi natwe turabakunda cyane okay aho nahantu umuntu abagenda nyura yibwira batanaze ariko ubunda akore bikorwa byo ruko umwaka urashira nta kandi gakaritsengiye mora gashya aya ntabwo bishoboka niyo kaba mu nkengero ariko kigaba nzagehe mpitira mu urase kwigaba ntiwajya mu rugo za Nyagatare siho bagira ubuntu wajya abantu baho niho haba amata abagore baho baraye banshibije naringiye no gutaha ngo ndireyo ubunani ariko ntabwo nkigiye kubera 16 kuvuza araze reyo y'abagore yaragurije 16 mu nzovu kandi kanatsinda utwo turere twacu sha hari yindi yatsinze ariko ikirehe ho bagiye yo ni kimwe gusa nagatsibo bayitsinze 16 ariko rero numva Janine ya Kanera oya reka abantu iyo Nyagatare ni mubivemo mutangire bushya muhite mwandika igitaraganye kuko ibi bintu byo gutsindwa 16 na Rayon Sports muvagoreze ko ari byo bahora batsindwa oya tutangire bushya twige tubantu ikipe izaze ifatika ese APR na macuba byagenze bite APR yatsinze yatsinze ariko ubwo APR nizamuka mu itsinda se ntizahura na Rayon Sport stade ikuzura mu kiciro cya kabiri cy'abagore bizaterwa n'uko Rayon Sport ya APR yabihagaze kuko numvise Rayon Sport y'abagore ari isa niyo yazanye umuvuduko munini par raporo ya APR y'abagore APR y'abagore ugera mu kabana ariko nayo ni technique nziza burya hari igihe hari igihe ushakira hamwe ukahaburira ni byiza rero kugaba amashami mu bintu bitandukanye kugira ngo hamwe nuhaburira uzashakire mu handi ndi bi bya Rayon Sports narabishimye niba burira mu bagabo bazashakire mu bagore ariko ngo ku kibuga hari abagabo benshi abantu ko icyumvirizo nakubise hari ngo abatari bajyanwe na kamwe abajyanwe atari umupira gusa ikindi cyabajyanye ari iki atari kuhagenda nkareba n'abari aba je kibacu ko nabo reka turebe abamaze kutwereka ko turi kumwe hari uwitwa Baptiste Twagirimana ikaze basaza mbakurikiye ndi mu Bugesera ingeruka urahazi ingeruka ntabwo mpazi neza narahanyuze gusa nigendera sinahagarara wenda ngo mpanwe umusururu cyangwa se wenda mparye nk'ipura ya saa sita ati muduhe amakuru yo muri reyo yacu Harerimana Innocent Morning muyaduhe yo muri reyo Mushimiyimana Marie Louise ikaze basaza turi kumwe Louise we umusaza urimo hano n'umwe ati APR yanjye mudukure mu rujijo kubiri guhwihwiswa hanze aha Jai Benge turaza tubigarukaho kuko APR yamaganiye kure yamaganye yivuye inyuma harya niko babwita yamaganye yivuye inyuma aho byaturutse
Hanyuma ngira inshuti Filemo ikaze bavandimwe dukunda muduhayo makuru ariko ngo Ruvumbu arasesekara Kigali muri reyo turabakunda mbifurije umwaka mushya muhire dore undi mwaka urashize mbatega yombi Ruvumbu aravumba ku munsi nabyo turaza kubigarukaho Harera Imana Inosa kongera ati fofo niwe wanje nkawe watsinze birindwe ubwo no Florence Imana izabaye Mane zabaye umwe wo kwa agiye ku wo kwa oye Florence agiye kubaka izina numwe wo kwa Vigure abantu bagiye kujya bamupfurika amafaranga mu cyayi w'igisenyi kwa Vigure Mane iriho Suleiman gikunda yose ntiyatsinze uyu munsi noneho ati mwaramutse bavandimwe nangwa na Kiyovu Sport abakunzi bayo bayifiteho ijambo none se abakunzi ba Rayon Sport bazabariza he aba Kiyovu se bo rirahari byagiye analize abakunzwa abaye umuntu yitwa ngo analize nanyigize ngo ni analize twandikiye ati ni analize samukazora samukazora ubwo niko yitwa ati inzovu yacu igomba guterura igikombe bakiri mu magambo Karongi Rubengera turabakurikiye umuhungu wacu agubwe neza ubwo ni Peter umuhungu wabo yavugaga we wabo Byiringiro Jean de Dieu turi kumwe mutubwire havugwa muri APR United Barcelona abantu bari kanjongo mwiraro bagubwe neza Musoni John Kibanda Morning Flash ikaze mu kiganiro Nyagatare rw'imiyaga turabakunda Suze Frem Kayiranga ubwire ko Musoni John amwemera kubi Naho herereza ibigori ntima mubyejeje ariko muzaje mumukunda mukunda ngware igifu Ntabwo nkocagura kuri ibishyimbo se nabyo bireze arye ngo yitwa Musoni John nange ndamwemera rwose Fotida singenda kuri yo Morning Flash tubahaye ikaze hano Kacyiru mu dusesengurire avugwa muri Murera yacu nimugere iburayi mu yaduhe avugwa muri Liverpool na Barca musuhurize Michael uherereye gisimenti niyo senga Eric igitondo cyiza muzehere wo and ka if yego Ephraim ukukiremo urabo bikoze Ephraim Ufuma ho muyaduhe turabemera cyane Erika Kibironko abarore Mateo Jene mwaramutse neza imaputo turahabaye muduhavugwa muri aperi yacu Buyoya Deo umunyarwanda mwaramutse neza Ephraim Kayiranga Rivonidas ni Buyoya Deo Mozambique turabakurikiye muduhe amakuru ya Rayon na Rayon Sport y'abagore ese nta kuntu mwatuvuganira bakatuzanira uriya mutoza w'abadamu agasimbura inkari ingingo Megara uyu ngo ari mu Burusiya ngo ni Megara Trina ikaze Frem turi kumwe Rush ya Moscow muduhenya mugigima muri reyo ndabona nta gahunda ifite yo kuva mu giti ahubwo yatangiye kubaka inzu muri kiriya giti nabandi benshi batwandikiye turi kumwe na Canal Plus ariko turi kumwe na Canal Plus abantu bacikanwe na promotion ya Noheli yari kurangira kuri 2023 ubu ngubu babongereyeho indi minsi kugeza kuri 31 ejo bundi mu minsi 3 uri kugura abonoma imeze nk'iyo warusanganywemo Dapana kuvuga ngo warufitemo iyi 10 uraguriya 5 niba warufitemo iyi 5 uraguriya 5 ubundi ugahabwa iminsi 30 ureba amashene yose ya Canal Plus imikino yagarutse bari kukwereka Premier League 1 yagarutse ejo la Liga nayo iragaruka mu kwa mbere barakwereka CHAN nyuma yaho Champions League nyuma yaho Confederation Cup ibyo byose installation ku 5000 decoder n'ibindi byose bigendana nayo n'ibihumbi 5 iminsi irabaze rero kana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa se uhamagare kuri 2200 ubundi baguteteshe hanyuma ariko mujye no kwiga gukanika imodoka hariya muri IMVTC Remera TVET School iri ni ishuri ryigisha gukanika imodoka ariko iyo wiga gukanika imodoka bakwigisha no kuyitwara ndetse n'amategeko y'umuhanda abanyeshuri basaga 1400 bamaze kuritambukamo baguha ubuhamya
riherereye hariya ku Kimironko mu karere ka Gasabo munsi yo kwa Mushimire ahahoze kaminuza y'Abanyamerika yitwa Kipla. Nimero yabo ni 0788 977 477. Wajya no kuri website yabo www.academyemvtc.com. Okay. Pasade ndaje tugiye mu kanya ariko reka tubanze dutangire. Wahigabye se ko n'ubundi wageze. Okay, ukareka kwicisha abantu amero. Pasade nahoze ari kwa Virgile. Eh. Rwose na ahantu heza cyane hari igikondo. Hari ejo kwa kane baratangira kuzana abahanzi kugeza ku cyumweru. Kugeza ku cyumweru. Ubwo no kuvuga ngo murage rwose murahasokera mukahasanga ibintu byiza cyane. Ntekereza ko kwa kane wa mugana abantu bazaba batangira kwinjoyinga gutangira kwinjira mu mwaka wa 2023 kuzageza nyine gihe uzatangirira. Baba bafite ibyo kunywa by'ubwoko bunyuranye, bakabagira ibyo kurya by'ubwoko bunyuranye, inkoko, inkwavu, samake, brochette z'ubwoko bunyuranye, ubwo ni ukuvuga zihene, sazingaro, imibiri n'ishishi toyindimi yose iri yo. Hanyuma ariko kandi bakanababwira bati n'akabenzi karahari, yewe ni abo bahanzi turaba batumirira, ndetse yewe n'imikino turayibereka kandi tukayibereka nk'abibereye kuri stade. Ni inama z'ubukwe zirahakorerwa ye. Abashaka reservation 8882024 niyo nimero yawe. Jamari komera komera. Reka rero duhere muri Ferwafa Fred, duhere muri Ferwafa ukutaruvuga rumwe hagati ya Makrebe cyangwa sabanye muryango na komite executive buriya niko tubivuga mu bijyanye no kongera abakinnyi ku rutonde. Twarabwiye ko urutonde rw'abakinnyi 30 nibo basanzwe batanga muri Ferwafa. Niyo lisiti biri muri Ferwafa. Ariko ubushize ngo bitewe n'ibibazo bya COVID byabaye ngombwa ko Ferwafa yemera ko ikipe zigenda zongeramo n'abandi batatu bakaba 33. Ariko COVID nayo yari imirangira. Ubundi yari imirangira mba nubwo itararangira burundu ku isi yose. Yari igihari sha. Ariko igihe yari ihari ntabwo ariho iryo tegeko ryari. Yari igihari, yari yaje bavuga bati twebwe turashaka ko bitewe n'ibyo bibazo bya COVID abantu bandura ari benshi, abakinnyi bashobora kwandura ari benshi, turebe niboze ko ikipe yagisigarana umubare ushobora kujya mu kibuga. Kujya mu kibuga iri ni itegeko naryo ryari ryemejwe ntiryashyirwa mu bikorwa n'abayoboraga Ferwafa b'abanyabwoba. Haza abatari abanyabwoba bararisohora, ariko nabwo bakimara kurisohora ikipe imwe yarababwiye ngo mwandike mwivuguruza ko ibyo bintu atari byo. Ikipe imwe tarashakaga ko baba 33 kandi bari barabyemeje mu nteko. Noneho umunyamabanga arababwira ati ibi bintu uko byemejwe mu nteko njyewe ntanahari, nabisanze mu myanzuro, ni gute njya kwivuguruza mvuge ngo bivuyeho? Bihita biba beef kuva icyo gihe kugeza n'ubu ngubu. Dore ko yaranagiyeho atari bo bamushyizeho. Ubwo ni yihita ashaka kujya umunyamabanga. Ni ikipe imwe yabyanze muri 10 ihita muri 16 ihita ibandikirira babwira ngo iryo tegeko muri kureho mubabwire ko ari abakinnyi 30. Nako ntabwo birirwa bandika barabahamagara. Ikipe ni yahagana hera. Ayo. Ah mushuti wawe ngo niyo muri cyanyuye. Urumva kwikubitiro byateje saga. Kuri iyi nshuro rero champion ijya gutangira hari ama ikipe yatanze 30 avuga ngo azongeramo 3 cyangwa asigaza imyanya. Bumva ko ari ryo tegeko bazagenderaho kuko ibintu byaje muri COVID ubundi ku isi yose byinshi byahise bigumaho. Nk'abasimbura gusimbura batanu muri prolongation ukongera hundi n'urutonde urabyibuka muri kafu babemereye abakinnyi 40 kafu ntabwo babikuyeho n'ubu ngubu byahise biba abakinnyi 40 muri kafu tanga bakinye 30. Ati none twebwe kukirya 33 cyangwa kongeramo nabandi batatu bitakure. Mu Rwanda rero bibagirwa kuri kuraho no kubwira abanyamuryango ko basobeye kuri 30.
amakipe amwe agendera kuri 30 akazanamo nabya bibazo byayo amakipe yacu zi agenda karunda ejo akazibuka ko umubare wuzuye bari bazi ko abakinnyi bose ari beza bakabacuranwa nk'abafite ubusambo hanyuma igihe cyagera bakabona bafite flop nyinshi bagahita bajya gushakira kuri rya tegeko ariko niryo ntabwo ryigeze rihindu champion ijya nanahabo igisubizo Nyamuneka nimwimwerisa na juice mu gakombe ni nziza cyane ifite intungamubiri nyinshi bitewe nuko ikozwe mu mbuto hari ikozwe mu imbuto nazo z'umwimerere kuko hari gihe bakubwira ngo ikozwe mu mbuto bakajya bacinyamo ibi produits byinshi n'ibisukari byinshi byo mu nganda ubwo rero hari ikozwe muri pomme hari ikozwe mu macunga hari ikozwe mu nanasi hari ikozwe mu mwembe iyo ji iraboneka hose mu gihugu mu butike no mu supermarket kuba nituma bakura neza abakecuru bagasaza neza abasaza bagasaza neza sore bakakura neza bakumi zikakura ziringaniye nabyereka kama deformation kabisa iraboneka hose mu gihugu mu butika no mu supermarket hanyuma ariko muri tsinda pe ibihemba abantu bari ku kubicuranwa byabaye imvura neza nugo kanda kanyenyeri 569 urwego ugakurikiza amabwiriza kugira ngo utsindire ibi bihembo ubwo gutsindira imodoka ubundi buri munsi hari umuntu utsindira miliyoni buri minsi 10 hari umuntu utsindira imodoka ya Hyundai Tucson buri cyumweru hari abantu batsindira moto ebyiri za TVS buri munsi hari abantu batsindira Samsung smartphone hanyuma hari n'abatsindira buri munsi televiziyo dekoderi bluetooth speakers kandi bakanabikwinstallira ku buntu kugira ngo rero uje muri tombora y'imodoka bigusaba 500 kugira ngo utsindire moto nuko ubufiteho 300 ariyo winjijemo washoye ushobora gutsindira Samsung smartphone washoye 200 watsindira televiziyo dekoderi n'iyi BT speaker washoye 200 kandi ubufite n'amahirwe yo gutsindira n'iyi miliyoni buri munsi imirongo yose yitumanaho irakoreshwa aha ni muri tsinda pe kandi akanyenyeri 569 urwego nawe winjire muri iyi promosi idasanzwe nuko rero ubwo twari tukiri muri Ferwafa tuvuga kuri uko ku tavuga rumwe ku ricyo kitegeko ry'abakinnyi 33 ariko aya makipe nayo menya yibutse kujya aplika ari uko babona imyanya yabashiranye bavuga bati twagize abakinnyi nk'uko babivugaga 28 ariko turabona 6 bose ari abantu akigenda kandi dusigaranye imyanya 2 bati nibuze baramutse batwemereye abandi 3 bati dushobora gushyiramo 5 wenda tukirukana na 6 si byose kuko ntumbwire ko ikipe nubwo baba basaba ngo 33 nubundi yabaguma nuko ari abo 33 harabo ibi igomba kwirukana ahangaha niho twavugaga ko Rayon Sports ifite imyanya 3 2 ifite 2 ariko ifite 2
Rayon Sports igomba kongeramo abakinnyi babiri. Igomba kongeramo babiri kugira ngo babe 30. Ni nayo mpamvu byasuma iramo ro bashobora kuba bavuye. Turaza kubigarukaho. Efre ngewe niyo mpamvu. Erega yewe abantu bacu biroroshye. Niba ibyo byo kuba 33 binaniranye nkuko twabisesenguraga ejo. Kuki batavuga batari ko niba twarashyize 28 kwa ribo tuzakinisha tukaba tubona batanda ariko rega avuga ngo iki oya mbwira impamvu atabyumva gwenda natwa oya ibintu yambwiye idea argument yatangaga argument yatangaga ntabwo nayemeye nanjye kuko yaravugaga ngo ngo umukinnyi ngo cyo gihe ngo abari muri system ndamubwira ni none se umundi bamwirukanye akagurwa n'indi ntabari muri system sukuvamo se ibintu byoroshye none se systeme ni ugushyiramo gusa nta gukuramo uko bashyiramo sezirangiye ni nako bakuramo muri Mercato hagati none se muri Mercato hagati aya makipe muri Mercato hagati zo kumugabane w'Burayi nti bakuramo bakanashyiramo urumva hari ibintu duhoramo champion iratangira tukayigiramo tukagenda tuyigiramo hari ayo ma ekipe umwaka wa mbere ugashira wa kabiri ugashira batanga urutonde rwa 29 rwa 30 hagati muri Mercato bikabagora hari yo Ferwafa umwaka wa mbere urashira wa kabiri ugashira Mercato ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane amakosa ari yaya ndatari kuvuga ngo iyi champion iratangiye amabwiriza azaba araya ngaya kuko muri hose Mercato igiye kuba batwereka ins and outs eh abinjiye nabasohotse mu ikipe abo binjiye babaje gushyirwa muri systeme kubera iyo transfer window nshya abasohotse nabo barasohoka nyine kubera ko haje transfer window nshya bakerekeza ahandi bakaba bakwinjira ahandi ibyo si ibintu bisanzwe mu bijyanye n'ubucuruzi guhinduranya mu gihe runaka isoko ryaremye hanyuma rero nk'ibi by'urutonde ubundi burya no mu muhanda iyo ugeze ku cyapa cya 60 haza ikindi kigikoraho cya 40 iyo kitagikuyeho kiba ari cyakindi ugenderaho niho rero bigenda bikazurungutana niba kafu yavuze ngo nabakinnyi 40 turi mu bihe bya covid niyo iyo covid yaba yarangiye batakuyeho bavuge ngo twagarutse kuri 30 icyo gihe muragendera kuri 40 niba FIFA ivuze ngo tugiye kubyoroshya ugusimbuza bazajya baba ari abakinnyi 5 batabikuyeho ngo twagarutse hahandi yaguma kuri ba batanu urumva iyo ni ya Febrese ya Ferwafa yacu ibi rero ni biriho bituma batumvikana na bamwe mu banyamuryango kuko urumva hari ababa bifuza ko baba 33 hakaba n'ababa bifuza ko bagoma kuri abo 30 rukabura gica rero ubundi se nge ko ari cyo nkikubwira mbwirana nsinze tuvuge Rayon Sports yirukanye ise itandukanye n'aba bakinnyi wenda tuvuge gatandukana nandera na Traore se mvuge Traore niyo yaba kamara reka mvuga abantu akigenda igatandukana na Traore igatandukana n'undi wa ntakigenda n'indera igatandukana na muvandimwe bakajya muri mukuru n'urugero ntago bajya muri systeme ya mukuru ngo bishoboke barabyemerewe none se urumva niho bicuramiye nange nibyo namubwiraga arimo abinsobanurira nkamubwira nti iki kintu ntago twacyumvikanaho wowe urimo urabyemera ko systeme ibemera bakajya muri mukuru kandi bikagaragaza ko bavuye muri reyo none se ko bavuyeho muri reyo kuki bakomeza kubarwa ku mubare wo muri reyo ubundi ni ibintu byoroshye ni ibintu biba byoroshye ariko se baba babivuga ibise by'umubare byose ibintu byoroshye ariko babisohoye ejo bundi babona nyine byatangiye gusakuza Ferwafa ejo bundi yasohoye ibaruwa yandikira ama ekipe kubera ko byatangiye gusakuza ngo turabibutsa ku rutonde ari abakinnyi 30 turabibutsa ubwo rero reka turebe iyo byerekeza ariko ni 30 byarangiye byagorana ko barenga 30 biragoye ndakubwira ngo mbere byateje saga hari umuyobozi wari ubizize kandi ari itegeko ryari ririho yewe niyo covid bavuga yari iriho ubu ngubu niho wavuga ngo ntibiri buteze saga hobera kaga ntutubwiye ikipe itarabishakaga nta muntu udahita yumva rwamagana city nta muntu udahita yumva
nuko ubushaka kunzimuza ariko ubundi nta muntu udahita yumva ubundi se mu makuru kuzimura ntibyemewe hari giye biba bite bitemewe okay ngibyo rero ubwo turabitegereza turebe iyo bizahera ari ku bintu birasobanutse swati niba kongeraho binaniranye ngo biba 33 yewe icyo cyo rwose sinakirebaho efure nge sinakirebaho ariko nibareke ufite 33 abamuvuyeho abo yirukanye bagiye handi yemererwe kubasimbuza ntekereza ko cyaje ni gutuvuga ngo gukuraho n'icyo ngicyo rwose ni gutuvuga ngo ikipe yatiza umuntu muri Bugesera muri Rwamagana hanyuma ku mubare wayo kandi yagiye muri Bugesera kuri ya list ubwo ibyo bintu byumvikana gute umubare wajya kubarira iyo kipe yavuyemo tuvuga APR ifasha abakinnyi batanu itije muri Marine urabyemeye kandi urabyemeye muri system ko binjiye muri Marine ariko ni wemeye ko APR isubiza amabandi batanu bavaho ngaho abo bavuye ibyo bintu urumva byose babisobanura kandi ubwo bajya mu nteko bagataha ejo bakongera bakajya mu nteko bagataha ejo bakongera bakijujuta bakijujuta dusigaje imyanya ibiri kandi ubwo kandi muri ya ntwe reba nka Kiyovu ntiyumvikanye no mu Rusiya ntiyigende ariko baracyari mu Rusiya ashaka yanakwaka ITC akajya mu yindi kipe rwose ariko azakomeza no kubarwa muri Kiyovu guteze na mutibaze yagiye biragaragara ko yagiye yabatse ITC ariko muracyavuga ngo rega Kiyovu ufite abakinnyi 22 nango harimo no mu Rusiya 29 ngo harimo no mu Rusiya hanyuma niko cyampira rwose nyine iyo bagiye mu nteko bavugaga bavuze se bate bate ariko ya myenda ya masita murayibuka bate ibintu bishoboka ati ni gute ikipe y'igihugu yacu amasezerano ya singa bate amasezerano rwose ntago sa amafaranga yawe ahubwo ahujye gutanga amafaranga ni utari kurekara ni utari kurekaramo ni ikikwereka ko babwira tu mwabayobozi b'amakrebe mwe namwe mu bamusinziriye mugeze muri ya namari inteko rusange ntago mujyanye inyungu z'amakrebe muhagarariye mamujyanye inyungu zababatumye cyangwa se z'ibyo mutekereza aba bakakwadukira bakaguhundagaza bakakuvunderezaho ibitutsi ngibyo reka tubireke ahubwo tubirekera aho ngaho dutegereze icyo bizabyara reka tuze tujye no mu yandi ariko turagenda duhera mu nyemere duhere mu matoya tujya mu manini iyo uko ibintu bigenda bizamuka niko bigenda bishyuha ariko mbanze mbwira abantu kugura televiziyo no murasere wa MySol kuva kuri wati 50 kugera kuri wati 120 kuko ugabanyirizwa 20% yifata buguzi yose ifata buguzi kuri sistemu ya wati 50 yari 22,750 ubu ni 18,200 na ifata buguzi rya wati 120 yari 44,553 ubu ni 35 gusa 642. MySol kandi bagufitiye n'ibikoresho bishyushya amazi n'amatara yo ku marembo ku giciro cyiza cyane kandi ukishyura mu byiciro uko wifite iyi ni promosiyo irangirana n'uko kwezi kwa 12 ejo bundi kuri 31 wabahamagara kuri 23,445 ushaka gusobanuza mu buryo bwimbitse hanyuma ariko mugasukura no mukanwa mukoresheje umuti wa nanahabo ni umuti mwiza cyane hari abantu barya ibikonje bakaba baraba harya bishyushye bakaba baraba bakarisha uruhande rumwe amenya aho uracukuka abo bantu bajye bakoresha umuti wa nanahabo kandi uzabafasha bamere neza hari nabandi muri iyi minsi mikuru bavuga bati twebwe ni ukunywa gusa igihekane cyanywa nicyo kituranga ninjoro ni ukunywa saa sita ni ukunywa ariko bagakenera no kujya aho abantu bari kandi abo bantu bari batasangiye burya rero umuntu mutasangiye icyo kunywa impamvu yo kumuvumbya nta mpamvu yo kumuvumbya koresha umuti wana nahabo uwo mwuka wawe ugende ugura amafaranga kamwe ni igihumbi nakubwiraga nti rero tugende duhera kwa Shomana imushaka ndabaramukije ndetse no kubitaro bya Gihungwe ndabaramukije mujye mumenya ku kipe espoir mwavura mushaka jya mu misa arye mushaka ni muri Rusizi mumenye ku espoir ibi bareba arandi nabonye mugishoma mugishoma ni korepe mugisakura se aho tinya ahantu uva ugera i Rusizi ugafata indi saha oya hari mugishoma ni kure cyane kandi ugasanga umuntu ari Kigali yarabazengereje oya bundi ari ko Rwanda harya ntiyigabayo ni bazareba n'indege za make bantu tujye dutega indege ugiye nka hariya rwose hari ukuntu imodoka ikugoronzura muri hariya makoni ya za Nyamagabe ukavuga utari ko se ngiye hehe ubwo rero ikipe espoir
nta mutozi ufite Justin yaramwirukanye ngo nyine yo rukumuhagarika nkuko babyise ngo byagateganya muri Pref bamuhagarika ariko SG yari ya duciriye ku marenga abati tubaye tumuhagaritse ariko bishobora kuvamo burundu ni burundu rero ahubwo igisiga no kumweshyura igihari nuko bari kwiye bari gushaka bari hihibikana bashaka ko uyu mwaka wa 2022 udashira badashyizeho umutoza ubwo no kuvuga ngo kuwa mbere umutoza w'Espoir azabazwe kuko imyitozo bazayisukura kwa kabiri kwa kabiri tariki 3 kandi barifuza ko basubukura bafite umutoza mushya hari umutoza rero wenda kuzicwa n'inzara mu ikipe aherereyemo hari umutoza none se ndabeshya ariko si n'ubwa mbere bamuvuze etsiene ndayiragije muri Espoir Kore mwe murambira ngo ahubwo se harya ntiyabatoje oya ntago yabatoje kuko yatangiriye muri Kiyovu Kiyovu avuyemo aya ntago yatangiriye muri Kiyovu keretse niba mbere mu Rwanda basa se bwa mbere yaratoje mu Rwanda toza Kiyovu amaretse ndayirije kandi checking neza ntago anyuze muri Espoir Oya ni Jimmy na imbitiranye. Jimmy ndayizeye. Wa undo yigeje ku mukino wanyu mu gikombe cy'amahoro. Ni Jimmy ndayizeye. Hanyuma rero ndavuze ngo yitwe n'inzara. Koko Etienne we avuye muri Tanzania iya mbere yatoje ni Kiyovu koko. None se ku munsi waje subwo twavuga ko bamaze amezi 3 badahembwa. Eh. None se ubwo umuntu amaze amezi 3 adahembwa inzara arebye nabi ntiyamutsinda mu nzu. Kandi ubonye offre ntabwo ujijinganye. None se umuntu muri faza re mu mikino 15 yamara amezi 3 ataguhembye ukumva ko retura azaguhemba biba bigoye Espoir rero ngo nubwo bafite umusaruro mubi ariko bongo ibyo guhemba nta kibazo babifiteho icyo nicyo ngo bari kumuhamagarisha kwamwe atese ngaho niba wanze gukomeza inzari gutuntu muriraho ngaho muri Bugesera kandi twebwe hani rusiza amafaranga tuyafite ibyo birakureba ndayirageje no ngo atekereza akavuga ati se ndavahanga bigesera koko nje gutoza irusizi muri yo kipe iri kuma ari buryamuda batoza nabo barareba kavuga ati yego koko kwinzara iranyisha gusa nanone hazamo nako kantu ko kuvuga ngo none se ninza nta yahembwa yo meza 3 simba nyahembwa nacyo ni ariko se wabuyahebyo dai uzamaje amakipe yacu se yobwo ikintu yambura rero neda ukajya kureka izo manza rero nazo niza bati mube muretse ndebe bugesera ko ari kimbwira ariko urumva Espoir nimwe mu makipe ari buze gusubukura imyitozo kare. Umuntu yigeze kuntego umutego yaranyambuye. Yagangira ubuhamya bwinshi. Ngo ningire gute ngo ninsubire kumukorera naragiye naratangiye gushaka kwiyangaja ahandi. Ati ndahita nyagukabukira yari amezi ni baratatu. Ati ndahita nyagukabukirira icyarimwe. Nange ndamubwira nti rero banzu yankabukire. Nange mbone ku hita akazi ngatangire. Atoya ati nawe banzu ugatangire. Ndahita nje gukabukira igitaraganya meraho hagati navwe se ubu ngende nje ku Etienne nawe ashobora gutegereza guhembwa akazi kakaba kagenda ubu guti rero wahisemo iki sha nahisemo kujya gukomeza hahandi urayamurekera ndayamurekera niyo nama sugiri Etienne kuko nubundi oya we uwo wanjye yari igisamburu kuku n'ubu hari abakimwishyuza bazanapfa babirinda bamwishyuza urumva yajyane ujyane n'ibyawe byose nzashakira handi reka ngomeze nishakira handi Etienne rero nawe aya 3 hari yashobora kuyategereza ahubwo akavamo 6 yarabuze no muri Espoir kusa nyine bane we bari mu biganiro Masudi kuko Masudi nawe yaravugwaga Masudi munyamabanga ko abihakana cyane yivuye inyuma we uwo biri kwitsitsa nubwo ngo bari kuganira n'abantu uwe na birashoboka ko bashobora gutekereza n'uwo Masudi ariko uwo basa naho bifuza bo kugita cyabo nuwo ngo ndayiragije Etienne ariko nyine ayo mananiza akomeje kuza akavuga ati reka nere gusiga 3 yanje bahitamo nyine undi udafite ako kazi birumvikana urumva usibye kuvuga ngo agiye hakurya hari Rusizi azajya sohoka cyane koko buriya rwose ntakobeshye ikipe ya Espoir iragorwa ariko ikintu cy'impressive transport buri ikipe ijyayo ariko ijyayo rimwe muri saison Espoir rero yo igomba gusohoka inshuro 15 muri saison
Icyo nibaza ko abatoza bandi b'abanyamahanga babiteguye kujya guhahira iyo za Rusizi na he hose mu gihugu kuki aba batoza bacu b'abanyarwanda ndamubaza se munyamabanga ariko urumva nka ETN wakoreye muri Tanzania baho batubwiye ko ushobora kugenda iminsi 3 ugiye gukina match muri BC urumva ko kujya guhahira Rusizi byamugora none se kuki aba batoza bacu bo espoir bakoraho cyangwa se n'izindi zibakoraho zo mu ntara bakanga harya twigeze kuganira umubwire ati mubwira ni gute Rike yakwanga akazi ko muri espoir ako yajya kuki bashaka gukora ikigali ni himiryango ya bibiri ni naho imiryango yawe iri se naho ferwafire ibiruhuko yo bagiye mu ntara ferwafire bibagirwa nese efure ibiruhuko ya muri championnat yacu byakubuza kuzaza gusura umugore uvuye Rusizi bera no bunenganenzerega n'abakinnyi bacu bagira nyine baze abo batoza bameze gutyo se umukinnyi bo yamushyiramo iki mu mutwe ntacyo kuva muri Bugesera ukajya muri espoir nta kinyuranye uzi ibyo ngibyo byo kuvuga ngo avuye Kigali ariko ubundi nta kinyuranye Kigali zudahahira oya abahakumari Bugeseraho we narimvuze cyane kuri abo batuyize Kigali baba bo mu Rwanda b'abanyarwanda aba cyane badafite akazi erega dufite abatoza benshi bashomereye benshi basogonye ubundi si mu rugo niba ruko baba barayakoreye cicwe ngo ntibamutekerezaho na gake nyamara yagenda ka sova ikipe y'iwabo umenya nta muhanuzi wo mu rugo iwabo sinzi mbara niba mwemera wasanga haruta erega rutu niba baziranye abantu bacu mu makipe wowe ntarwesha urake cyane aba baziranye haruta niba baziranye ubwo rero ngibyo ibyo muri espoir tuzaba tumenye mu mpera z'iki cyumweru barayimeze se ndayira GTN cyangwa se barakomeza bashakire ni Burundi kwabo ni ikipe ikunda gutozwa cyane n'abatoza bavuye Burundi niba ruko binegeranye simbizi urabyuka bahakazi rukundo Jean de Dieu akajya avuga ati ngewe baranantangira nawo kokorega nawo koko yarahakoze nawo koko hari nundi bari bagahaye aravuga ngo ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi rya mushishe ajya muri Tanzania bahita bamuhuha Jospe ngibyo rero ibiri muri espoir ubwo siyo kipe se zabitangiye mbere kwa kabiri kuko indi tugiye kwinjiramo nayo iratangira tariki enye yitwa AS Kigali mbere yuko tuyinjiramo mbanze mabwire ibikoresho bya electronic bigezweho bikorwa n'uruganda Grad rwabikwegereje rero hano mu mujyi hateganye na parking ya Simba urahasanga za flat screen nziza cyane ku mashusho ziriranga urahasanga za air condition urahasanga za frigo zigezweho zikoranye ikoranabuhanga rigezweho urahasanga za water tank urahasanga za washing machine n'ibindi bikoresho byinshi ni hari ya hateganye na parking ya Simba mu mujyi bahamagare kuri 0788204481 harya nubwo twageze muri Est Kigali harya kube ariko wenda mbanze mabwire na Canal Box abantu batunge iyi internet mu ngo zabo kuko biroroshya cyane bongereye umuvuduko ariko ibiciro byo biracyari bya bindi ubu ngubu ku 40,000 mu kwezi gusa urabona megabyte 200 zose ku isegonda ku 2025 urabona megabyte 50 ku isegonda umuvuduko wa fiber wakubwe hafi inshuro 5 ariko ibiciro byo biracyari bya bindi hamagara ku 8600 ubone iyi internet ya Canal Box mu rugo iwawe nakubazaga nti kubeshyuza no kunyomoza ikintu kiba gikaze cyane ni ikihe kubeshyuza ubundi ubwo kubeshyuza ubugaragaje ko uwo muntu yabeshye hazamo kubeshya ariko byose ni ariko oya ariko umenya ariko ushobora kunyomoza umuntu yavuze ukuri cyangwa se ushobora kubeshya umuntu ejo se agakora icyo wari wamubeshye uyu munsi akaba yagikoreje se simbizi aye Kigali yo ntinyomoza hano mukanye turaza kugera ku ikipe inyomoza cyane yivuye inyuma aye Kigali yo iravuga ko bari kwibeshyera ngo irashaka cyane witwa Ismail Moro iravuga iti rwose ngeze ngo babeshye ibyo bintu yabeshyuje nyine ariko ashobora kubeshyuza iravuga iti rwose Joseph se ajya kureba match ya Etincelles na Rayon Sports
yari yagiye gufana Tenseri, yari yagiye gufana Rayo. Yari yagiye kuzinganyisha. Yari yagiye kureba Ismail Moro. Bikojeje yo babaca amafaranga. Baramushatse rwose. Arabananira se. Abaca amafaranga menshi bagera aho nabo bajya kubitekereza baravuga bati bundi muri ifaza ni kwa kunda makipa abayinwigiriza akabanza kwikoza hirya no hino. Nureze ubwo uribuka usibye kwenda baraga ariko no mukugaruka. Bari batangiye kwikoza hirya barase ngo shabara rango n'imyaka ye ngo buriya za ryo zitangira kumutekereza zake. Birangira bamwongereye. Bongeye kumusinyisha. Ismaila Moro ayise Kigali yabeshyuza yagira iki yaramushatse. Ariko bo ubune ni naho yabinaguze neza ikava muri biri abayiba abitabonye kabareka. Ubone byitegereje. Ayise Kigali kwiriye kwijya yigurira byabindi bayibwira ko ngo mani yakere ngo yaje muri sport ngo yateze indege ngo ya jet privé ngo nyamuneka naye bagahita bakubakwa bagahita bajya kurebaho yari bakajya bajya kugura. Oya. Nibigire ku kibuga cyane cyane kuri bibuga byo mu Rwanda bahashakira abakinnyi. Ari kuguzi kubeshywa mu bakinnyi 10 bose bakaba kuzanira utarabonye bose bakarinda bakaba ba ntakigenda biba bibabaje cyane. Na mukinnyi wavuye hanze hari umukinnyi wavuye hanze wagira akamaro wa AS Kigali cha umuntu wayigiriye akamaro abayigiriye akamaro nabo bashobora yari nabo bamugeni nabo banibizira madani nabo basanzwe hano mu Rwanda nabo basanzwe. None kuki batavuga bati tubivuyemo rwose turabibonye ko abantu batubeshya mwaka umwe baratubeshye reka natwe duhaguruke dufite amaso yacu turareba nibiba ngombwa twifashishe n'abatoza bo mu Rwanda tujye tureba abakinnyi bakina mu makipe hano mu Rwanda kandi beza tubagure kandi nubundi usanga amafaranga watanze kuri abo ngabo muri Boubacar Sarr nabandi wayatanga nabo bo mu Rwanda bari gukina hano mu Rwanda uka reka hari ikipe bora yabikoza yo Moro ya babaca nka miliyoni 18 akaba baterekose ubundi 18 umuntu kininye fazare gusa rego tutanga 10 kuri mani yake ruko tanga 10 kuri yaragiye atanga 20 ku watigeza abone. Baratangira imyitozo kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa gatatu bone tarikenye tarikenye ahubwo bo barasubukura imyitozo tarikenye ariko ni byiza gusubukura tarikenye aya makipe nyaboneke dore zingizi zikomeza kwinwigiriza izi za Kiyovu na za Lyon Sports ziba zihugira mu Madidane ariko amakipe menshi nabonye gahunda ya yari tarikenye kubishyira mu bikorwa ni kimwe no kubivuga ni kimwe no kubishyira mu bikorwa ni ikindi bashobora gupanga gutangira tarikenye bakajya baza mu itariki 10 abandi 15 abandi 17 champion iri busubukurwe tariki zingahe vene ngo ne AS Kigali yoboye urutonde izaza itangirira kuri Marine i Kigali. Na AS Kigali yagaragaje igahita yongerera ikajya kwa Rwamagana. Returu yo rwose usibye nko kuri Jurune ya gatatu bazakina na Police ikunze kubagora. Ariko ubundi nka Jurune bigira iburyo ufite Marine Kigali ufite Rwamagana y'indembe. Ariko twemeranye ko AS Kigali umupira ni mubikwa kuraka kuringa. Ubonye ngo ugure nk'abakinnyi uje usanga no ugura abakinnyi 13 uje usanga noneho faze rirangiye uje usanga hose haradigadiga kandi witwa ko wabuze abakinnyi usanga muri defense haradigadiga burya AS Kigali ikeneye mu defense kandi none se erega ejo bundi kugira ngo batsindirwe Nyagatare no kubura ari byari urumva AS Kigali ikeneye mu defense kandi ngo yaguze Saturo igura na Sarr na Boubacar Sarr noneho nujya mu kibuga hagati naho rimwe na rimwe nubwo hafite abakinnyi ariko ubone haradigadiga kandi waraguze abakinnyi 10 na warusanganywe nabandi nujya imbere noneho waguze gusa kuri Ismail Moro ubwo bongeye kugaruka baramushatse nibize kugutangaza rero bamwegukanye ariko uremera kuba ariko burya iyo ama equipe yashakaga umuntu ari menshi iyi mwivuyemo n'amafaranga hari gihagabanuka hari umuntu ushobora kuyibuza kumugura rero ashingiye kuri icyo ngicyo njyewe kumugurira mutsimuguze nibishaka igikombe yamugura nubwo yatakaje byinshi n'undi hari gihe ujya ku isoko ugahaha ibintu byinshi bya ntakigenda bikazageraho byose bipfu gusa bikabazaba ngombwa ko wongera ukajya gutakaza andi mafaranga ugura ibyiza kuko n'ubundi utaheramo kuvuga ngo nayo naguze ngo nubwo byamfubanye ngo reka nihangane nzagura ubutaha. Reka tuze tujye ishyorongi aho banyomoza
ndetse aho banyomoza mu kanya gatoya no muri Kiyovu Sport ndetse na Rayon Sport, ariko mbanze mbabwire ko hamwe na Shwadil ubukwiye kujya utegana icyizere ku mikino itandukanye. Tugufitiye Shwadil zikongera amahirwe yo kunguka uteze ku kigo cy'imikino y'amahirwe wihitiyemo. Nugukanda akanyenyeri 726 akanyenyeri 124 urwego ugakurikiza amabwiriza uhita ubona amahitamo ya mbere. Ukimara gukanda akanyenyeri 726 akanyenyeri 124 urwego, aya mahitamo ya mbere uhita ubona rero guha Shwadil y'ubuntu, hanyuma amahitamo ya kabiri akaguha Shwadil ya VIP igurwa amafaranga 200. Ukimara kwemeza ubwishyu Shwadil zawe zose zigaragara mu mahitamo atatu. Ubwo nkahita nkohereza muri Gorilla Games, ubu ngubu byaroroshye gutega na Gorilla Games uyu munsi, kubitsa no kubikuza nako kanya, ndetse akarusho ubu wabitsa kuva ku mafaranga 200 gusa. Niba utariyandikisha kanda akanyenyeri 878 urwego uyandikishe, cyangwa usura urubuga rwabo wesha.com/play Gorilla Games akadomo com, wanabahamagara kuri 0788383390, upfa kuba ufite imyaka 18 kuzamura, barahita bakwakira rwose. Hanyuma muri Star Times ubu ngubu abari mu biruhuko baracyabadabagiza abana filime za Noheli zirimo ba Père Noël, Father Christmas ziri gutambuka kuri One TV. Iyi ni chaîne ya 42 ni ya 677 ku bakoresha Dish. Hanyuma mwibutsa ko Star Times mu kwa mbere kwereka Chan, nyuma yaho ikazakoreka CAF Champions League ndetse na CAF Confederations Cup. Abakunda amaseri namwe kuri Novela A na F Plus nimucikwe The Brother season ya gatatu Samoya ni 50 z'umugoroba, The Identical Twins saa 2:40 z'umugoroba, Argentina The Land of Passion and Revenge saa 3:30 z'umugoroba. Hari abakunda filime z'igifaransa La Lune de Sang itambuka saa 3:30 z'umugoroba, ukagura bonoma yawe y'ukwezi ugahita ujya mu banyamahirwe bashobora gutsindira moto nshya ya Ojo. Christmas promotion irarangirana na 15 z'ukwa mbere umwaka utaha. Iyo promotion ukwiteye y'uburagura flat screen ya digital pulse 32 ku 125,000 gusa, hanyuma ukagura iya pulse 43 ku 280,000 gusa. Iyo uri umusanganywe dekoderi ugashyiraho abonoma y'ukwezi waguze iyi flat TV uhita uhabwa iminsi 15 yiyongera kuri boke uguze, ariko iyo uri umukiriya mushya uhabwa iminsi 45 wirebera shene zose. Ubwo rero nyarukira hari amashami ya Star Times mu gihugu hose ndetse no kubahagarara Star Times. Ugure televiziyo yawe, ukimara kuyigura uhita uhamagara kuri 50 33 cyangwa 0788 15 66 00 uhite winjira muri promosiyo yanezerwa na Star Times. Tekino Yesphone nabo barakubwira ngo twaje guca akavuyo stress n'akajagari uterwa n'amatelefone. Uti bimeze gute rero, uburagura telefone muri Tekino Yesphone ugahabwa ya kabiri ugatsindira ya kabiri muri promosiyo, ariko kandi ukazajya wishyura make mu gihe cy'umwaka wose nk'uko abantu bari babyifuje, bagahita baguha n'impano zitandukanye nka Bluetooth, power bank, headphones, speakers, imitaka, amakote y'imvura n'ibindi. Bakora hariya mu mujyi hafi ya City Plaza ndetse na Nyabugogo barahari mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center imbere neza ya Feruge. Aha hose harangwa n'icyapa kinini cya telefone kimanitse ku iduka hejuru cyanditseho Yesphone. Nimero yabo ni 0788 211 325. Siga abantu vazerine ni amavuta meza cyane asigwa abana kugira ngo uruhu rwabo rujye ruhora rutoshye. Namwe ariko abakuru aya mavuta yabagwa neza, uruhu rwanyu rukamera neza. Ubwo rero nayo araboneka hose mu gihugu mu butike no mu supermarket nk'uko nabivugaga nyine, atuma uruhu rumera neza. Nta hari umuntu ukora ukavuga uti se ibintu nama magaragara ariyo ryo wisize vazerine ibyo ngibyo ntibyabaho. Iraboneka kandi rwose hafi yawe aho washaka kuyihahira hose. Keep your children's uniform clean and fresh when they are in school with Sunlight washing powder. Let the young ones study without worry. Sunlight 2-in-1 is now available in your nearest shop.
Maji ni ikirungo cyiza cyane rwose mbarangiye mw'abantu aho muri hose mu bice bitandukanye by'igihugu bakadogo mugiye guhaha muvuga muti tujye gupiga ifunguro ku buryo ba boss baza bakatwemera namwe badamu muvuga muti umugabo wanjye giye kumutekera ifunguro ku buryo avuga ati ni tayari rwose ni mushaka ikirungo cyitwa ninge washatse eh bandi barabeshye Maji ni ikirungo cyiza cyane ushobora gushyira mu mboga mu bishyimbo mu muceri mu gatoki mu nyama kindi kandi gikungahaye ku myunyu ngugu kandi turayikeneye hanyuma ubwo ariko ndarangira abantu no muri Action Driving and Languages School abigisha indimi zitandukanye bagatanga za certificates zinyuranye bigisha mudasobwa mu kwezi kumwe bagufasha gukorera permis definitive mu kwezi provisoire yo ni iminsi 10 ariko wanatsindwa ugasubiramo nta yandi mafaranga bagusabye bagira VIP class batanga n'amasomo mu buryo bwa online utiri uva ahuri ariko ushaka kujya ku cyicaro cyabo bagabye amashami kugira ngo bakwegere imusanze barahara hazwi nka Mirano mu mugi kuri Chic ku muryango 045 barahari nimero yabo ni 087 246 268 bakaba niremera hari mu giporoso ahazwi nka masterpiece nimero yaho ni 087 6633 795 twageze muri APR rero APR ku munsi wejo mu kinyamakuru igihe banditse inkuru bavuga ko bafite amakuru ko ubuyobozi bwa APR buri mu biganiro bwo byo kuzana umutoza Furura Ibenge akaba yatoza ikipe agasimbura Adil Erad Mohamed ubuyobozi bwa APR rero bugisoma cyangwa se muri APR bagisoma iyo nkuru nabo bihutiye kwifashisha urubuga rwabo website y'ikipe ya APR FC bahise bayifata iyo yo kugihe bahita bakubitamo ngo fake news rwose baragira bati ubuyobozi bw'ikipe ya APR FC bwanyomoje iby'umutoza Flora Ibenge ibivugwa ko irimo bigana no mutoza Flora Ibenge ngo aze kuyitoza kuko ibyo bitigeze bibaho bikaba ari ibihimbano bigera ku bitangaza makuru tukaba kandi tutaranamenya impamvu biziteka biciye ahantu hamwe ku igihe.com APRFC buse ni ikipe yubaha itangaza makuru kandi ikishimira umusanzu waryo mu iterambere ry'umupira w'amaguru ibi byanatumye yubaka uburyo bw'imikorere idaheza uwo ari we wese ku makuru ayerekeyeho muduko babashyiramo ngo ndetse igihe.com nta minsi irenze ine chairman avuganye nabo nta gitangazamakuru twatoza uburyo bw'imikorere ariko ni ngombwa ko amakuru avugwa muri APRFC kandi afitiye abanyarwanda kamaro aba ari aturutse ku muvugizi wayo cyangwa mu buyobozi bwayo tuboneyeho gusaba abakunzi ba APRFC n'abanyarwanda muri rusange kudaha agaciro ibihuha byose biza bivugwamo ikipe yabo ubwo bashaka kuvuga kwandika wenda bivugwa mu ikipe yabo bagakomeza kwizera inzego zishinzwe kubagezaho amakuru nyayo akadomo ninda we postinzera uwihanganye hari ni accounti ibyo rero ibyo muri APRFC ku munsi weje nubwo banditse ko Fly Bang ari mu biganiro n'ikipe ya APR ubwo byirumvikana babikurikirana ariko se kuba ikipe ya APRFC yarahagaritse umutoza cyangwa se yaratandukanye umutoza wayo mukuru mba ngewe nkibona inkuru nange ku gihe nabanje naribajije Fly Bang wari uri muri za Berikane ahembwa 50 na muri za Vita ahembwa muri 3026 ari hirari n'ubundi ni yo range araza muri APR ndabana ariko aregiye umutoza abashaka guhindura usibye ko na APR yayamuha na byose ikibazo 50 se aya 30 ya 30 yayamuha buryo uhemba makuru ariko wakubitira ku kiganiro umuyobozi wayo aherutse gutanga avuga ati abo batoza yego tuzahakazi umutoza w'umwirabura wo ku rwego mpuzamahanga yewe n'abanyarwanda tubaha amahirwe atariko aba bazungu twabonye amafaranga by'abaruko yatera inyoni
Jana icyo nahise nsomamo cyane cyane duhereye kuri iryo jambo rya cyane. Ariko none se nubwa mbere aperi yabinyomoje ibintu biri byo. Icyo mvuga cya kuri njyanije nibyo chairman yavuze. Nahise nsomamo ko uko byagenda kose aperi irumva ko adiri byanze kunzi igomba kuzamuha amafaranga ntago zagenda gutyo gusimbo kuboko. Wenda abe ataraya adiri yifuza. Ariko uko byagenda kose ntabe miliyoni 500 adiri yabarege. Ariko 200 zirashoboka. Igitano zirashoboka. Niyo zabijana niyo zaba 40 amezi abiri. None bakavuga bati ah ibi bifaranga tujye dukomeza tubiroheka abantu babirume babibona uko biboneye kandi birangire n'ubundi ayo matsinda ya champions irige tutanayagiyemo. Bati natwe burya rega FM nubwo tatuvuga ngo kingwa abantu ngo umuntu afite amafaranga. Nta wifuza kuyatakaza ejo ngo yatakaze nejo bundi nejo hawo nejo hawo. Ese ubwo utekereza ko nubwo wenda ubuyobozi bwa peri bwafata icyemezo cyo gutanga ibihumbi 22 ngahe by'amadolari utekereza ko izo ngabo z'igihugu zo zitageraho wenda ngo zivuge zitariko ni menshi ubwo ndavuga ubuyobozi bwawe muri rusange RDF ubwo ne nayo itanga ayo mafaranga urabyibuka ko MINADEF kuko urabyibuka ko muri 2010 na iyi politiki y'abanyarwanda ijya kuza higeze kujyaho umuyobozi aracekinga reba ukuntu abitwaga ba Alex bari baje Alex b'abanyabrazil bayoragura 5,000 by'amadolari sinzi nabandi yagiye areba mu mishahara yabo aravuga ati ntibishoboka atarekarakaraka ibintu bishoboka ni gute twego tuba twarwanya urugamba rukaze umukinnyi akaza re muri bine bitatu nta n'icyo akoze nta n'icyo amaze nta nahana tugeze iyo politiki irahinduka ibyo byose rero nubwo umuyobozi wende ya baba barakoze iki bakashyiraho umutoza w'2020 nabingahe by'amadolari FM urya tujye tuvugisha ukuri ntago ariko bose baba babyemeranyaho kandi buryo rimwe nabo barabizi ko iyo bicaye mu nama batabyumvikana batabyemeranya kandi hari igihe kigera nibi byo bifaranga byaratanzwe umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu igashira ntago ariko byakomeza kumera ntago ariko bose bakomeza kubyemera no kubyakira no kubifata muri ubwo buryo nkavuga nuko byagenda kose njyewe ku giti cyanjye uko ntekereza iyi nkuru nanjye ntabwo nayemeye neza kuko ku giti cyanjye njyewe uko mbibona mbona aperi byanze kuzizazana umutoza uri munsi uhembwa amafaranga ari munsi ya diri ya diri yahembwaga wenda mu buryo buri temporaire bakamuha igihe gitoya bakongera bagatekereza bundi bushya cyo gukora muri aperi ariko kumbwira ngo barahita bazana umutoza uhembwa ibyo bihumbi nibyo bagomba gutanga kuri adiri ntekereza ko byagorana ku giti cyanjye ariko ariko nanone bakongera bakibaza nanjye nkibaza batari ko muri iyi minsi basigaye banyomozanya n'iki gitangaza makuru nacyo ni ikindi banabyongeyemo banagacetsemo banakanubetsemo sinzi akantu kw'akagobe kubavuga ati ntituramenye impamvu ituma ayo makuru ahora aturuka ku gitangaza makuru bagishyiramo rwose bati igihe bo ibyo byo ni ibyabo n'iki gitangaza makuru ni byabo ariko ariko nawe wigeze kubyibaza cyo ndabyibaza ariko ngiye mbifite igisubizo ngaho basubiza rero impamvu impamvu mujye mwibuka ko abantu mwakoranye yo mwamaze gutandukana bazajya bacunsha umuri ibintu byose nibyo mwabahishaga kuko babagifite na bya bindi batavugaga bagomba kwivura yo bakimara mukukwe bakavuga baka Urashaka kuvuga none se kuvuga ntare ntare ntiyasubiye kuri icyo gitangaza makuru se kandi si nawe wa mbere nge nibuka ko abo bagiye bakorana bagatandukana akenshi byanze kunzi cyane cyane bari mu bitangaza makuru basohorora yo nibyo abantu batashoboraga kumenya nyine mu gihe bakoranaga ariko inkuru se iyi nkuru ntabwo ariye ninde iyi nkuru ntabwo ari ya ntare Julius ariko bafite suruse nyinshi aho ngaho bafite suruse ni ya Musangwa Arthur wenda wasanga ari n'uwabitekereje Musangwa Arthur ariko namuzi ku gihe ko hari oya ngo icyo ndeba n'uwo bahakoranira ku gihe ko hari Tony Tony yaronge yariga Tony yasubira ndabizi na Oze abandi abakora muri siporo bagenzi bacu
nantare Julius ariko nyine ashobora no kuyifataga akavuga ati musangwa ari kwikwitirirwa sha musangwa ati ko musangwa ati reze ya kereka yavuganye na Ibenge il parle le français simbizi niba ari ari twire ubgaranye cyangwa se niba ari yafa ahubwo ngiye nabanje nkiyibona naravuze nti se inkuru iturutse kuri kuri Ibenge my sister ngibyo rero byo muri APR mwabumvise akarango ko your sisters in Kiyovu Sport association ariko company nzi inkuru za Ibenge zose niho ziva ndakunze ko baziranye kuko nanone wa mugani wabo batari kose ko kwashize iminsi ne tuvuga ariko rero nanone dushobora kuvuga tukajya muri izo angle tuti musangwa iyo nkuru yayikuye igi cyangwa se icyo gitangaza makuru ariko nanone apeli mwibuke ko atari ubwa mbere mwabamunyomoje ibintu kandi finally bikarangira bibaye byo ariko nabonye ibyo banyumva apeli ishobora no kubinyomoza ayivuga iti uyu muntu ariko dushyira muri tank adireje arabibona ko turi gushaka kundi mutoza bikomeza imanza no muri FIFA bigeze bigereye nabonye banyomozanya cyane cyane muri iki gihe kuko ubundi banyomozaga ariko bakanyomoza biri kuvuga batabigize aho babitereka bakavuga bati ni binyoma ntibagire bavuga bati ni ibinyoma byahangaho none bari gukubita amahantu bamaze iminsi banyomozanya umwe avuga undi akamunyomoza umwe yandika undi akamunyomoza ni ibintu by'uruhererekane kandi bituruka aho hantu hagati yaho ngaho reka tujye kwa Sentore numva bari kuririmba kwa Kiyovu Sport banze mbabwire Saint Joseph Integrated Technical College ishuri ryigenga ryigisha imyuga kuva mu 1970 riri hari Nyamirambo haruguru ya College Satan imbere y'urukiko rw'ubucuruzi iri shuri ry'abafurere b'abayozefiti rimaze kuba ubukombe mu gutanga ubumenyi ngiro mu bwubatsi bw'amazu imihanda n'amateme gupima ubutaka ndetse n'ikoranabuhanga ubu rero bari kwakira abanyeshuri barangije tronc commun bashaka kwiga mu mashami ya building construction public works land surveying na ICT bari no kwakira barangije amashuri yisumbuye bashaka gukomeza mu ishuri rikuru mu mashami ya building construction land surveying na information technology bahamagare kuri 0782 336 5593 cyangwa 0782 223 985. Kiyovu Sport ejo ntabwo yarindiriye ko ikora inama none ahubwo ku munsi wejo ku gicamunsi nibwo binjiye mu nama bagiye kureba iki bimwe mu byo twavugaga tutese abantu bagiye gufata Kiyovu barahera he byabaye ngombwa rero ko baza no kuganira ko ari president wari wabasezeye birangira bumvikanye ko ari bugaruke ndi bukoresha mvugo ebyiri muri iyi nkuru yo muri Kiyovu Sport ya mbere mvuga nti urugiye kera ruhinyuza intwari ya kabiri nze kuvuga nti umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka ndahera ku rugiye kera ruhinyuza intwari bamwe mu bakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport by'umwihariko abayobora baba bamani muri board ndetse yewe n'abari muri komite bakomeje gutsimbarara bavuga ko Kiyovu Sport idakwiriye kujya muri company ndavuga Kiyovu Sport Association badakwiriye kubigira company nkuko Juvenal yabyifuzaga Juvenal nawe akomeza gutsimbarara avuga ko byanze kunza agomba gukora nka company agenda abereka imishinga uko bitekerezaga babona byanze kunze ntago binyuramo nyuma yaho rero bikomeje kwangira kunyuramo Juvenal yahise asezera ku mugaragaro asezera muri Kiyovu Sport Association ubwo byitwa no kwegura ndetse yakomeza no gutangariza bamwe nkuko twakomeje kubigarukaho bamwe mu banyamakuru abagaragariza ko yigiriye n'ahandi agiye gushora imari ye ahandi Kiyovu Sport rero babonye hari ayisize byonyine niba bararebye bagasanga mu mufuka nta kirimo niba bararebye bagasanga ibyakozwe byose n'ubundi Juvenal niwe biri mu ntokize bakabona ntaho bahera wambwa nkuko Ephraim yabivugaga ku munsi weje inama ziriwe zicicikana si ya komite gusa yabaye ndetse yewe ni ya board yarabaye bagira ibyo bemeranya by'uko Juvenal agomba gukomeza koko akayobora Kiyovu Sport mu buryo bwa company gusa bagobeka mutuntu kuko ngo bagomba kwicarana nawe bakagira mastate cyangwa se ibyandikwa bandikirana bigaragaza ko atazasebya cyangwa se ngo ikipe ya Kiyovu Sport ihangirikire abonde kimwe mu byo twagarukagaho ni kuvuga ngo Rayon Sport ngo Kiyovu Sport company Kiyovu Sport association icyo rero ni kimwe mu byo bize kuko ni
kimwe mu byatumye Juvenal ubwe agenda kuko ntabwo bigeze babyumvikanaho. Aho rero icyo bakoze ni iki? Bumvikanye ko wowe Juvenal wari urimo usaba shares, usaba imigabane ayo washoye muri Kiyovu Sport Association ngube ariyo uheraho ujya muri company. Bumvikanye rero ko ibyo bintu byibagirwa ibyo yashoye yarabishoye byararangiye byari bya Kiyovu bimwe bavugaga ejo ngo yari kubanza gakora manda ikarangira ariko ubu ngubu bagiye gutangirira kuri zero. Noneho banabisinye babishyira mu nyandiko aya azajya ashora noneho azaba ariyo abarwa. Ariko ibyabaye byarabaye ubwo ku munsi w'ejo basohoye nitangazo nubwo wenda ritabidetaya nkuko turi kubivuga ubanze unarisome cyane cyane inama ya komite yari yobowe na Vice President General Civiliani Dorimana Jean-François Regis ubwo n'abandi bari bayirimo ndetse banaganira na President Juvenal ku hifashishijwe iryo koranabuhanga ngo baganira ku mwuka mubi wari uri mu banyamuryango b'ikipe ya Kiyovu Sport ushingiye ku kudahuza imyumvire ku bijyanye n'imiyoborere ya Kiyovu Sport Company ndetse na Kiyovu Sport Association. Ariko abantu bo kugihe ngenda cyabaza bambwire nubwo twagiye abantu bo kugiye mumbwire Musangwa Retire ninde ubwo ni uwaho ubwo tuzi Siraheri tuzi Woze tuzi tuzi Ntare Julius tuzi Toni mumbwire mumbwire munyibire rwose ndaza kugiraho mpera mbabwira kuri iyi nkuru ubwo turacyashaka iritangaza urumva ita niba navuga ngo itazazima cyangwa se kuri iyo company ngo bazashyiraho n'abashinzwe gucunga nyine iyo mikorere ya company mu nyungu za Kiyovu Sport Association. Katubanze tunyure muri ritangazo. Ubundi nge ndambwo ndavuga ko bitaranasobanuka. Ubundi ntibirasobanuka. Ubwo nukumenya niba Juvenal na waza kubyemera. Kandi ngo barabiganiriye. Byaba ari bya mbere se baganiriye. Soma rero nabyo tubanze twumvise ibyo. Kuri uyu wa 27 Ukuboza 2022 Kicukiro ku cyicaro cya Kiyovu Sport. Ni hehe? Ni ha kwa Juvenal nyine. Hateraniye inama ya komite nyobozi iyobowe na Vice President wa mbere Ndorimana Jean-François Regis igamije kwiga ku kibazo cy'umwuka utari mwiza uri mu banyamuryango ba Kiyovu Sport biturutse ku makuru avugwa ko President Juvenal Mvukiyehe yeguye ku buyobozi bw'ikipe ya Kiyovu Sport. Abagize komite nyobozi ya Kiyovu Sport basanze nta kibazo gikomeye kirimo cyatuma abanyamuryango bacika intege kuko akabazo kabayeho ari akimyumvira itandukanye ku byerekeye ihuriro rya Kiyovu Sport Association na Kiyovu Sport Company ariko iyi myumvira ikaba yaramaze kumvwa kimwe n'inzego zose bireba. Abagize komite nyobozi bemeje ko icya mbere agomba kubahirizwa no gushyira mu bikorwa umwanzuro w'inteko rusange yo kwa 26 Nzeri 2021 wagenye ko ibikorwa byose by'ikipe ya Kiyovu Sport bigomba kwitabwaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kiyovu Sport Company. Icya kabiri hagomba gushyirwaho inzego z'ubuyobozi za Kiyovu Sport Company zitandukanye n'inzego za Kiyovu Sport Association kipicitsemo ibice. Icya gatatu Kiyovu Sport Company igomba gukora mu bwisanzure ariko igomba guha raporo komite ya Kiyovu Sport Association. Hai. Cya kane inyandiko zinoza imikorere n'inzego za Kiyovu Sport Company stati zateguwe zizaganirwaho kandi zishyirweho umukono nabo bireba. Icya gatanu abanyamuryango ba Kiyovu Sport Association n'abakunzi ba Kiyovu aho bari hose bagomba gutuza kandi bagashyira hamwe imbaraga zabo zose kugira ngo bahatanire igikombe cya shampiyona hamwe n'ibindi bikombe bizahatanirwa. Komite nyobozi yizeje abanyamuryango n'abakunzi ba Kiyovu Sport ko yiteguye kongera amaraso mashya mu ikipe kandi ko mu gice cya kabiri cya shampiyona tuzaba dufite ikipe ikomeye cyane kurusha iyo dufite ubu. Komite nyobozi yifurije abanyarwanda bose muri rusange n'abayovu by'umwihariko gusoza neza umwaka wa 2022 no kuzagira imigisha myinshi irangwa no gutsinda imikino myinshi kandi no gutwara ibikombe bikomeye umwaka wa 2023 uzababere uburumbuke n'iterambere.
umwanditsi w'inama Mugabe Fidèle, umuyobozi w'inama Ndorimana Jean François Regis. Ngibyo rero igitangazo cyemeje ubwo ni ya board nyine yari yabaye bagira ibyo baganiraho ariko byose n'ubundi bijyana kuri ibyo ngibyo niho natangije mvuga nti urugiye kirarunyuza intwari aba yovu cyangwa se bamwe mu bayovu batemeraga ko Juvenal ahabwa ijambo cyangwa se ubwisanzure bwimbitse akabari ugira ijambo kuri Kiyovu Sport ubwo bavuye kwizima siko umuntu yabyita ariko ntabwo birasobanuka rero neza wani birasobanuka nanjye ndacyabikubwira ko bitarasobanuka urumva Juvenal urumva zaha raporo umuyobozi wa Kiyovu Sport Association urumva aho niho bikiryamiye niho bitarasobanukirika kandi ngo urumva company izaba ari nk'igikoresho cya Kiyovu Sport Association nubundi imbogamizi noneho nibadahuza noneho rero Kiyovu yabyemeje bizaba byabindi bya Rayon Sport ngo hari board ngo hari na FC gacinya yiyumva nka president ntabwo agomba guha raporo urumva kimenyi uzabukurikiranira hafi Kiyovu Sport nk'ikipe kugira ngo tuzemera ko yaha Kiyovu Sport ni association itagikurikirana iby'imikorere n'imicungirishirize y'ikipe biragoranye reka tuze mu kanya dusesengurize ingingo ku imwe ku yindi uri kwibaza impano zata
abafana. Ni program mufana turacyari muri Kiyovu Sport. Ariko Frey ibihe rucaca rero. Ibihe birashira ibindi biga ibihe bihibini ni ku munyarwanda yavuze. Ngewe sinzibagirwa. Niyo mpamvu nakoresheje imvugo mvuga nti umanika gato wicaye wajya kukamanura gahaguruka. Ubwo hari impirita yo kugira ngo Juvenal age ku buyobozi ibi byose twagiye tubivuga. Ubwo aba bose bari guhatana ngo Kiyovu Sport bar bameze nka Juvenal nge ndibaza urumva abari ku bari ku hatana na Juvenal nyine bamugira bati ntago kwire kuyigira company aba ni babandi twabwiraga tuti nyamara mwa bantu mwe muri kwishimira ko muyimuhaye ariko uburyo muyimuhayemo ntago ari bwo batoya bati mubogamiye kwa ba Theodore na ba Francois bati mwara yariye bakamera nk'urugero natanga rwa wa mugabo ujya gushaka umukobwa w'ikizungerezi bakambwira ati nyamara wa muntu we uriya mukobwa ugiye gushaka ni maraya utoya utarakarara utuye umukobwa mwiza njyana mu bandi bakashima bakashima ejo kaza winwigiriza ugashaka ko mutandukana bikaba ngombwa ko haba separation buri wese agafata 50 kuri 50 cyangwa umukobwa bakambwira ati nyamara kiriya kigabo nubwo uri kubona gishaka himitungo ama modoka amazu niki kizaje kiguhondagura buri munsi otere karakaraka uriya mugabo mwiza kuko nabonye imitungo ya ukure kora ko ataguhondagura mu mizo ya mbere mu gikundana uragenda nyine mu gikundana wagera yo kwezi kugashira ukwa katata katangira kugutikagura koko none da uti koko barambwiye ngiye ndimo ndibaza ugatangira gushaka uburyo cyitandukana nawe kandi mwaramaze gusezerana Juvenal ko ari kugenda ntagende ntashaka kugenda nyine nariko nabayovu basigaye nabo ntibashaka kumurekura kandi ngewe cyo ndimo mbona nuko uvuga ngo iyi cyoviraza gucika mirico gute iyi company reba nk'ingingo ya mbere none se fure reka nkubwize ukuri reka mbwire ingingo ya mbere urabyibuka ngo ibikorwa byose by'ikipe ya Kiyovu Sport bigomba kwitabwaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kiyovu Sport company reka tuganire impamvu abayovu badashaka kwagenda bamwe yewe nabandi bashaka kwagenda ariko nanone bakabura solution bavuga bati naramukagiye wigeze kubigeranya nibyo muri Lyon Sport bangarambe bamaze imyaka 4 ibi bintu nibibazayijyana bamaze imyaka 4 baratanze ikipe igeze aho rukomeye abigeze mu manza baravuga ngo turaje mumaze imyaka 3 ine 5 mudakurikirana nibyo ikipe none nyuma y'iyo myaka 5 iraje aho bizagera aha ngaha hazazamo RGB na RDP none nabangaba hashize imyaka 3 Juvenal akurikirana ibintu by'ikipe kuva ku kambere kugeza ku kakabiri bo bigaramiye barayitanze ubu ngubu babonye nyine agiye kubidobya kubidurumanganya nibwo bibutse gutabara ariko bagiye gutabara baburaho bahera none ko badafite amafaranga yo guhemba abakinnyi Juvenal yaguze barabigira bate barumirwa kuko nanone baravuga bati turamutse tuyifashe tutari buhemba abakinnyi noneho abafana twabakira gute kuko n'umuntu wazamuye izina ryacyo dore ko abafana nabo bafana basanzwe ba rubanda ngo bari baratangiye gutekereza uko nabo ngo bazakora ngo imyiyerekano yo kugira ngo Juvenal nyine ngo agaruke none se ibi bintu urumva nti wabageze muri iyo situation ngiye cyo ntarimo numva ubundi byakabaye byiza ko makipe ajya muri kampani akanunguka ariko kuvuga ngo kampani ngo igiye kugenzurwa kampani iri muri RDB ariko igiye kugenzurwa na association iri muri RGB ngo izagitanga ngo ibikorwa byose by'iki ngo bemeje ngo umwanzuro wagennye ko ibikorwa byose by'ikipe ya Kiyovu bigomba kwitabwaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kiyovu Sport Company bakavuga ngo inzego zizaba zitandukanye iza Kiyovu Company na Kiyovu Association zuzura ariko zizaba zitandukanye bakavuga ngo Kiyovu Sport Company igomba gukora mu bwisanzure ngo ariko igaha raporo komite ya Kiyovu Association erega aramutse ibi bintu araho mubizi erega FRE aramutse company itari mu cyuka ifate kubona n'ibikorwa byayo byafatika no mu mishinga yabo nabyo byagorana wenda ushobora gupfa kubyumva rero nida nabyo byagorana ari nabo mu academy aba bana bo mu academy wabishaka mu Rwanda ukabibura nta sans
aperi bishyurira byose n'amashuri nta kintu bakuramo wareba noneho ngo ibyo abakinya zagura beza ngo akanabacuruza nabakabagurisha kugeza ubu ngubabo yaguze ni beza ariko kubagurisha byaramunaniye kandi nta numwe kandi nta wigeze simply nta numwe kandi nta wigeze uyari gucuruza ni abedi kandi nta wigeze amukumira na picu bagiye kurangiza amasezerano nta wigeze amukumira mu kubagurisha none umbwira ko ni kampani zacuruza amazi n'amazi sazaba yanditseho Kiyovu babwiye bwa mbere ndongera mbisubiremo inama ubwo birashya binashyira ko umujyi wa Kigali bashobora gutandukana nabyo byanone none se urumva umujyi wa Kigali uzajya gutera inkunga company ntabwo bibaho ariko ubu ndatekereza ko ibyo twavugaga Juvenal ajya kujya ku butegetsi ubu ngubu nibuza abayovu bamwe bashobora kubyumva bari kubiha gaciro nibi ngibiro turi kuvuga nibaramuka babyemeye bakabyiyahuramo Kiyovu Sport ikaba zikazaba ebyiri cyangwa se Kiyovu Sport Association ikagenda Juvenal agasigara ndongera mbisubiremo ndabivuga nta ibaze ngo harabaho stati igenga Kiyovu company kuko ubwo ni ikigo cy'ubucuruzi habeho na stati igenga Kiyovu association ngo ari kuyo company izagicungwa na association erega muri uyu mupira wacu tuzi ikipe yitwa Inter FC yari imwe mu Burundi bukeye haze Inter Star na Inter FC ipfa kugumaho zose zarazimye Kiyovu Limited na Kiyovu Sport rwose nibareba na nje kugiti cyanje nta mva ndongera bisubiremo ntura nabo bakantera amabuye bamwe abandi bakabyumva ariko abakwiye abashaka gusova Kiyovu Sport nubwo itajya heza nkuko babyifuza bagakwiye kuyikura mu maboko wa mugani na hano bavuze ngo bagakwiye kuyikura mu maboko ya Juvenal ngo stati ya company gira stati none se nyine stati company ba muri RDB ubundi umuntu roshye association ikaba muri RDB izo nzego zakorana gute mu kagema umuntu roshye mu rwobo icyo RDB yagowe none yikinga kizaje oya none se si yagowe iskise si roshye mu rwobo muri uru rwobo ijya guhindura ibyo abanyamuryango bari barishyiriyeho muri association ikabitera hejuru ngo aha ngo barazane ngo irinde itegeko ngo uje ngo wahite yamamaza bagashyiraho Juvenal ahubwo imbaraga zafashije Juvenal kujyaho zitagikorana nawe abayovu bazifashishije zikadobya nibi bintu hari umuntu nyungane wa mugana namwe atubundi iyo myanzuro iyo body na komite bo bayifata nkande ku wari umwanzuro w'inteko ariko nabo bavuze ko inteko yo mu kwa 9 yabyemeje iyo nteko se yabyemeje se wa muntu inteko ngo yarabyemeje umva inteko yabyemeje rero ni babandi bari bakiri shushusheri na Juvenal bari bamwe bari no muri body bari bateranye kuko urumva Juvenal yagiye mu kwa 10 kwa 2020 inteko rusange iba 2021 mu kwa kangahe ndebere yindi yahise ba mu kwa mbere yabyemeje yabaye mu kwa kangahe muri mu kwa 9 se bavuga yabyemeje eh ni muri oya ntagari yejo bundi ni ya nteko yigeze kuzana ba bakinyi ba nta kigenda bakabambika imyenda ya mu gitondo bakabambika imyenda mu gitondo ya Kiyovu mu gitondo bakazinduka babirukana sinzi ni buyibo ya nteko ya muri hirito yiyemeje ibi bintu bidafututse ubundi byakabaye kuba ari ibintu byiza kumva ni company ikipe irunguka ariko uyu mupira wacu tuzi umupira wacu urunguka uri mupira wacu uretse kubeshya ninde wumva abantu birirwa bashukana coach yaman wa apera agenda akavati tugurishije abakinnyi barindwi ariko nta nubwo ari n'icyacumi cy'amafaranga baba batanze muri icyo cyuko cyangwa se bagira inama aho gukora ibi bice bibiri mukaba mushaka Juvenal nagaruke bibe Kiyovu Sport Association ubwo bucuruzi n'ubundi ni imisoro yabwo sinzi nibitango bw'abakinnyi n'ubundi yabikora ikiri Kiyovu oya ari Kiyovu Sport ngo association ntiyabikora ngo bishoboke ya kubera ikize sukugurisha abakinnyi se none se sama academy se bagurisha niho binyoberera iyo mishinga iyo mishinga Kiyovu ikiri Kiyovu association yabikora imishinga ibiri yo kugurisha abakinnyi bo baguze beza no kugurisha abakinnyi bavuye muri ama bakomeje kuba Kiyovu bayikora nyine nange niho ngirira akantu kakoba ko yabaguze na nuba akaba yarananiwe kugurisha numwe kandi nta wabimubujije abazagurisha biri muri Kiyovu Sport Company bizakorwa gute ku buryo byamunaniye ubu ngubu akaba atabikora akaba azabona uburenganzira bwo kubikora cyangwa se afite ibanga rye nyine ashaka kubyaza muri company ariko ariye ngebye byo muri cyo yanga kugira ngo batabyigana se
ariko ndongera bisubiremo ibi byose biri kube frame tutabeshyanye nibyo twa twavuza abantu bati mushyigikiye Theodore na Kaburimbo na Franco ubu ngubu nibwo bari kubona ko Juvenal ari ikibazo ku ikipe ya Kiyovu Sport bananiwe kukikuramo kuko baravuga bati turamutse tumuretse tukakomeza Kiyovu Sport Association nta wundi muntu uri hafi gufata ikipe aho yabishyize uburyo cyari gukoramo ntabwo twabishobora kuko tumaze igihe ni nkuko wamara imyaka 3 utakiba mu bitangaza makuru usa hari giye usanga rya gusize nikimwe ikintu cyose utakiba musanga rya gusize aba bantu rero kora ko tubatakibibamo byarabasize baravuga se turabigarurira hehe ariko aho kugira ngo nanone ayifate none ha bizambye bigeraho Kiyovu Sport ivaho ngene babwira nti mupfe kubifata ariko inama yo ndayizi ko batayemera nayo mupfe kubifata mufite umujyi wa Kigali ubafashe muraninge Kiyovu Sport niba ari imyenda muhijemo n'ubundi muzahijyamo hanyuma Juvenal akomeza ibyo naho ubundi niba mubimuhaye nabyo muzabyirengere twagiye muri Rayon Sport. Rayon Sport bategereje Eritier Ruvumbu Nzinga uyu numusore wanyuze hano ajya muri Angola akina sezo imwe agaruka ikinshasa asinyana n'ikipe ya DSM Pariko ntakina ubu rero niwe bavuganye na Rayon Sport yanamwoherereje itike nta gihindutse saa 7 arabageze mu Rwanda ku gicamunsi arahaguruka mu kanya niba atahagurutse ahubwo ubundi agere Kigali ku mugoroba ni Rayon Sport ifite imyanya ibiri kuko ifite abakinnyi 28 ngo nyine baraba barangaye ibi rero Rayon Sport yabikoraga yizeye ko yavugishije abakinnyi benshi yizeye ko izatanga urutonde rwa 33 ariko kuba niyumvikana na Ruvumbu ndetse na Yusef abo nibo bakinnyi barimo baganira Yusef we baracyari 50 kuri 50 nta wundi ubwo bazongeramo Ismail Amoro byaba birangiye ni Rayon Sport ifite abakinnyi 28 mbigarukeho ni Hakizimana Adolphe ni Boneri ni Kabwiri ni Aman abasa abanyezamu bane ako nyumvira nk'abanyezamu bane nabiki aya bane bone bone oya champion abanyezamu yego hari abanyezamu batatu wabahagije uretse guhuzagurika ko abanyezamu ba Rayon Sport bose ukaburamo n'umufata n'ureka abanyezamu batatu ntibabahagije tabane nzi ko kuko ari umuntu washakaga ko muri CAF ho baranagutegeka rwose kuko bigeze gushaka gusezerera Boneri birabananira eh yagiye kujya muri Gorilla harya eh iyo baba baramuretse akigenderaze bafite abakinnyi 28 ubwo rero bafitemo imyanya ibiri Ruvumbu bisa nkaho ariwe bamaze kumvikana ariko nanone sinzi niba ari umutoza cyangwa se ari komite ibyikoreye impungenge wagira ese we ntaje gushaka fitness nkaba kamara na Traore none se Rayon Sport ifite icyo gihe ko nta precision ubu noneho inariho Ruvumbu bamwizeye ese yakina bamwizeyemo ibyo yakoze muri cya gihe yaje hano mu Rwanda ariko kiriya gihe cyashobora kuba yari mu bikurusho kuko yaramaze umwaka adakina ubu ngubu byibuze yaravuye muri Angola iyi fazare muri Kongo ni yatakinaga nyine urumva bari gushinga kandi Murangora yarakinaga bari gushingira ibyo yakoze muri Rayon kuko no Murangora ntibamukurikiranye ariko bigatanga icyizere kuko nkuko warubivuze Murangora yarakinye nubwo wenda muri iyo DSM patakinaga ariko nibuze icyo gihe akinye Murangora cyabarwa ni ya revo ya championa yacu ashobora kuza bikamukundira akaba no hejuru kuko yaraje amaze seza adakina ariko se nanone ntibishobora kuba bera bya bindi mwizeye kamara mwari muzi akaza ni minzuma akaza yambaye igipira gihishinda ukongeramo na Yusef urumva muri abo ngabo nta numwata kurimo sibye ko football y'iki gihe ushobora no gutsinda udakoresha bataka gusa ariko urumva Ruvumbu naza arabayongereye kuri Onana yiyongereye kuri Paul Were yiyongereye kuri Haji yiyongereye kuri Arsene ariko urumva bose naba winga yewe na Yusef oya uragira utukushobora gutsinda udakoresheje umwataka ariko twibukiranye ko nubundi cyo Ruvumbu yaburaga igihe yarane muri ya Rayon Sport cyari yarapfanye nubundi nta mwataka wari uhari yarateraga kabura w'umuyamba yageze ahashwana na Sugira none se ubwo ninde wa muyamba ikibazo bafite ni umuntu ucenga utanga imipira ese umutoza we ni mukomezanye niyo rekomandasiyo yabahaye kuko impamvu mbivuga nuko yari yavuze ngo arashaka we abazi shampiyona bamaze kuyimenya
ahubwo undi ni Yusef ni babiri bongeramo gusa ni Ruvumbu n'undi uzi ko ikipe zacu zose zirangiza sezo zikarangiza faze ruturu zipazare zitazaho zirwaye ngo zimenye buryo kizigomba kwiramfu zikongera zigatangira n'indi zigakora nka bya bindi n'umundi wenda zari zakoze muri Rayon Sports hatari ntari kumvamo izina ry'umwataka usimbura ba kamara na ba ese no baraho ngaho batikatika ubwo nubundi byose byaba ari bya bindi ni yare yare wambwe ni babandi yego Ruvumbu yarakeno ariko nuwo nibagira uwo bane bose yawundi nawe w'umwataka ko ndi kumva impande gusa arizo kete niba wona ona nase bazamunaga ku 9 arumva nibazana na Yosefu nawe nundi nawo ku ruhande kuko nawe wabonaga ko yisanzura ari ku ruhande none no, nana bamunaga ku ruhande nako bamunaga kuri atake ona nase kona banyaho ya hakinye nta musaruro byatanu nti baba barahamunaze se nti bafite abawinga beza nti bafite Paul Were na haje onana nti baba barahamunaze none se ubwo bizagenda bite ari umukinnyi ukiri kuri ya level ukiri kuri level nziza kuko niriya nayo nti yari ihagije araho yageze iriya yari champion nayo mu matsinda yabagirira kamaro kuko we ashobora no gukina ku 10 nubundi yaranahakinye yewe we yanataka Ruvumbu kubera ni imbaraga ziri kumubana nkeya nawe reka yanataka akaba ni 9 eh ariko kubera ko ntaho yabikinye abakongomani babo mwese ejo bundi nabonye da dibirori arasusumira arasusumira ariko aracyari muri vita yarawurushungu bikaba bakora urushungu ari nawe hari nawe wa barangiye wababwiye ati Ruvumbu aracyameze neza akara byabari kubeshya aho ngaho nese niba tarakinye muri DSMP we yamubonye hehe abone umuvugizi wa Pera nyohereje ubutumwa ngo amakuru y'umutozi Benge ntabwo ariyo ubwo twabaye tudaye ari giye abanyomoza kandi aribyo ubwo nicyo yashimangira amakuru y'umutozi Benge ntabwo ariyo uko niko kuri niyo mpamvu tuba twabinyomoje kuko aba ari ibihuha murakoze mugira umunsi mwiza Tony Kabanda ariko nashatse n'umunyamakuru namubuze pe mugihe namubuze noneho ye izina ryo naribonye Murangwa Artile ariko namushatse namubuze pe nakubize hirya hino ngo mwibarize suruse mukoti njya kuri Fred Match hanyuma ukongeraho Kabwiri ntabwo yari kuri Fede Match uwo ni uwambe ubwo ngiye kugushakira abandi umunani ukongeraho Amani ntabwo yari kuri Fede Match ukongeraho Pascal Petisco ntabwo yari kuri Fede Match ugashyiraho Rwatubyaye na Osarwe barwaye ubwo si batanu ugashyiraho Esenu ugashyiraho uyu mwana ni Patrick wavuye muri Heroes ugashyiraho na Samuel nawe waruvunitse abo se si umunani oya nafata urutonde rwa 22 beje ubundi kuri match batsinzwemo na Gasogi ushaka abandi basigaye batari kuri Fede Match rurebe no kuri Twitter ruriho uwo muntu ubonye ari umuriyo se by'abakinnyi cyangwa umuntu bimbwiza umuntu uri kukubwira ko ngo ufite imyanya itatu ni imyanya ibiri ni imyanya ibiri niyo bafite ntabwo ari itatu imyanya ibiri ubwo reka dutegereze turebe Ruvumbu wenda nahagera bagasubukura n'imyitozo ko n'abanyezamukura zo ngo ahubwo barasubukura kuri eshatu kuri eshatu komana Joseph wishimiye ibintu byo muri Kiyovura Joseph mvashayo umukiye bari gucanamo se bagize ngo ntabwo barishima nyine ubwo bashiki baba mu nzove baraye batsinze 16 twari twabigarutseho uyu mushuti wabo ngo ni fofo ngo agize ibitego 13 muri match 6 aperi nayo yarayitsinze nabonye banditse ko banafashije bahaye ibikoresho bateye inkunga amarerero yigisha abana gukina umupira w'amaguru hari Nyamasheke nyine bagiye gukina na Macuba bayitsinda 3 ku busa siyo match ya mbere sa aperi itsinze kuko 6 zose yari yazinganyije iyi niyo ya mbere batsinze kushaba yama kipa tangiye gucagagura na gucaga ibintu byakomeye
ngo kimwe cyitwa iki kindi cyitwa iki wa mugani nange ndi kugeraho nkabitekereza Oya wenda nuko ari deribi ari mukeba. Yaba yaratwaye igikombe cyakoze ahugaho wabuga bati ushyizeho vi. Ariko umwanya wa kabiri ni wo washajije abantu kugezaho rwose akamupira amaguru tuveho. Ariko tuveho mbabwira ko umunyano Norvege w'umunyarwanda Warren Kamanzi akina kuri kabiri hashize igihe kinini bivugwa ko turuzi ribuze kumwegukana. Ikipe rero isa nkaho yamaze kumugura muri Tromoso na Tromoso rwose yamaze kubyemera ku munsi w'ejo nibwo babyemeje ko basinyanye amasezerano n'umukinnyi kuva ku ya mbere zo kwa mbere nibwo ari buze gutangira gukina mu ikipe ya Toulouse tugiye kubona umunyarwanda uyu se baramuganije ngo ze na nahantu bandika ko ari umunyarwanda bandika ko ari Norvegien ariko fr hari ikintu natekereje sinzi wenda niba ari ikibazo cya hari wenda se amateka twanyuzemo atuma rimwe na rimwe n'uwo mukinnyi mwiza ku kumva ko ari fier yo kuza gukinira u Rwanda ndakibaza impamvu abakinnyi beza b'abanyarwanda bashobora kujya guhitamo gukinira ibindi bihugu kandi tubona Burundi bujya bubabona kuko ni ikibazo cya proche gusa cyangwa hari ibindi bibabira aho ngaho wenda bakirwanda no batumva neza byose biza bizamo nabyo byose biza batirika nkomeze ni bere kwa za Norvege u Rwanda akakurutekereza bigasa naho bigorana bitinda cyane kuza hanyuma muri tennis inkuru ya New Times yanditswe na Alexis Kainamura avuga ko umukinnyi w'umunyarwanda Emmy Mugisha kuwa gatano ejo bundi azurira indege yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Bethel University ni universite yigenga muri Mishawaka muri Leta ya Indiana agiye kwigira kuri bourse ya tennis afite imyaka 21 ariko muri tennis barabohereza sibye covid wenda basaga nkaho bahagaze ariko barimo barabohereza rwose koko nko mu kwa kabiri yari yakoze n'imyitozo mu Misiri afite imyaka 21 umwe aracyari muto agiye gukomereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera tennis twambuke ubwo inyanza ariko banitegure no mu magare kuri uyu wa gatanu ni rushanwa ry'inyanza muri Rwanda cycling barasiganirwa inyanza kwa gatanu tuzabigarukaho ku munsi weje twamaze kumenya amakipe baratanga ubunani Afrika se ari kinini cyavugwa nitwa kwikoza iburayi tukareba ibyo amashampiyona katuje iburayi ariko nabonye Maroc n'ibintu byacane Maroc ngo ushobora kuvamo kaviramo iki se kaviramo iki impamvu zitandukanye ibibazo bafitanye na Algeria n'ubizi se Ntuzi ko Maroc yageze no gufunga ubutaka. Ese ubwo bakabizana mu mpira amaguru kandi duhora tubibabuza. Ubwo rero ku mugabane w'Uburayi shampiyona imikino Ase Maroc ngo ushobora kutajya muri cane. Kubayisimbuza nde? Bayisimbuza igihugu cyo muri biriya bice n'ubundi, za Libya. Oye, abyo irimo iravuga ngo turashaka ko tujya yaruko indege yacu iri special. Yaraba Constantine yizewe ukugenda kwacu kwizewe kuri yasire ninde so bitabaye ibyo ntaho tujya ninde so yasire ubwo na Algeria okay twegere iburayi iburayi rero barayibakinye Chelsea yarayibwiye abatanazi kwa imbere ya Bournemouth yitsinda bibiri kubusa yongeye kwibwira yongeye kwiyunga n'insinzi ariko n'ubundi iracyari mu myanya ya za 8 aho ngaho harimo abasore bavuye mu gikombe cy'isi harimo bavuye mu mvune barimo Rhys James wa ari byo bibiri
ubwo Reece James yavuyemo ku minota 53 ahita asimburwa na kapiteni Cesar Azpilicueta. Pierre-Emerick Aubameyang nawe yinjiyemo habura iminota 8 gusa asimbuye Christian Pulisic ndetse na Denis Zakaria noneho kera kabaye yabanjemo ariko nawaza gusimburwa na Conor Gallagher. Indi kipe iri kwegera top 4 ni Manchester United yatsinze Nottingham Forest 3 ku busa igitego cya Marcus Rashford umeze neza corner yatewe na Eriksen ayitera adahagaritse Anthony Martial aza gutsinda igitego cya kabiri ku minota 22 nyuma y'iminota 3 Rashford atsinze cya mbere kuri pass yarahawe na Rashford nubundi Yetes yaje gutsinda igitego ariko VAR iracyanga ku munota wa 47 nibwo Fred yahawe passe namwe no umunya Brazil bavanye mu gikombe cy'isi Casemiro yaje guterekama igitego cya gatatu cya Manchester United. Kuri uyu munsi rero ni Leeds na Man City ku isaha ya Saine. Saine z'ijoro. Mu France baza gukina isaha moya Ajaccio na Angers zirakina oya barakina isaha 10. Ajaccio na Angers zirakina hanyuma isaha 12 Auxerre na Monaco. Paris Saint-Germain nayo irakina na Strasbourg saa 4 na Clermont yewe na Lille zikina saa 4 ari na Kukan na Brest na Lyon zikina saa 4 muri Espagne bazagaruka ejo. Moses waramutse neza brother my big brother waramutse meze neza meze